igihe cyo gukundana, gutegura ubukwe, fiancé, byose byabaye muri période imwe. Imwe. Ko naho n'umugabo wanjye aramagaye abite shushu, ça va, umeze neza, akazi kameze neza, ameze neza cyane, ashaka kukubwira ko ngukunda. Oh. Uriya mugabo rero, mana yanjye, ntabwo mfite ukuntu nabivuga mu magambo nyine na ni imfura tu. Ni imfura. Ni imfura n'urukundo ni ibintu byose, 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 byose. Ariko nyine ibyo bintu bitatu. Ubuzima. Ibyo bintu bitatu, ibyo bintu bitatu ngiyewe nasengeye narabibonye muri we. Kimwe mu bintu nzi ni njya kesha. Kandi wahana ari wose nuko bitugu. Imisi nyine maze yo yameze maze yo atukase bo. Ugugeze mu rugo bwa mbere wabyumvise ute? Kwa byiza cyane kuri mwese mudukurikiye mwese mugurikira Host TV show bifurije ikaze bifurije kandi amahoro y'Imana umuherereye hose nongera no kuba ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi nkuko bisanzwe ntabwo mba ndigenyene mu kiganiro mba ndi kumwe n'umuntu cyangwa se n'abantu bitewe tuba turi buganire ku ngingo zitandukanye uyu munsi ndi kumwe n'inshuti yanjye tugiye kuganira reka ndagiye kuba seriye none n'isoni ndi kumwe n'umunyamakuru w'inshuti yanjye ariko kandi w'umuhanga cyane mu mwuga we ndetse no mu bindi bitandukanye ari nabyo turibuze kuza kugenda tuganiraho abantu benshi hari abamuzi hari n'abashaka kuba bamubonye ku nshuro ya mbere Ivo tuguhaye ikaze cyane muri studio za Host TV show urakoze ni heza harasa neza rwose cyane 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 felicitations thank you hameze neza rwose hameze neza murakoze uyu mwaka rwose ni uwimigisha n'ibishasha byarashije amen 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 kwa kundi bavuga ngo uyu mwaka ni uwawe uyu mwaka pe ugahita kandi ariko kubyemera ugahita ubyemera ukabyizera ukabyakira vraiment kuko hameze neza harasa neza ndakwishye urabize nese nguhamagara ndakwishye mubangangahe mubambere Je crois qu'on a dit moi, moi. Moi, c'est... Oui, mais écoute. Oui. Mais c'est fait. Mais c'est nez. Pour la salle, c'est tchane. Oh, merci. Tchane, tchane. Pourquoi igisubizo nari nakiguhaye kare ntabwo nongera kugisubiraho ariko ngomba kongera kubisubiraho kugira ngo bishoboke ko umuntu aba atabibona hari umuntu ushobora kuba ese byo wahumirije bingana gute cyangwa kongera urakoze urakoze nishimiye cyane kukwakira mu bantu ba mbere mu nzu nshyashya mu nzu nshyashya duheruka ni gukora ikiganiro ariko siko duheruka gukora ikiganiro kera Ivo ndakumenyesha ko ari umuntu wa mbere na hostings Nibyo seriezo nge ndibuka yuko hari abantu bari bicaye ruhande rwacu rumara ngo ikintu gihagije ngaho nyumve ako ndabyibuka ga uraba bagara utunande zuri he nge ndi mu rugo ariko ndamaze ntago ndadufitanye ni e ndaje ariko sina gutengushye oya mu minota oya yabaye iminota ingahe ibijyanye na tengwa yumva bya no gutengwa sinje ndeba mana yanjye ikibazo tubagura wa materme yacu sibyo katuvuga ikinyarwanda buri yivone ku bantu batamuzi numwe mu bantu bazi ikinyarwanda cyinshi kitangana n'imyaka ye yakora arayihinduye sibyo aho ndajya kugira nayinduye imyaka izina ni cyo kushobora guhora ihinduye kuposi yarwa singana ni cyaru oya okay ngenzi ikinyarwanda cyinshi ariko nuko nagiye nyine nkunda kubaza nyine ikinyarwanda amagambo amwe namwe yakoreshwa no kuba nyine twarakoranye kiriya ko kiranye uribuka imyaka nari mfite wari umwana buriya kiriya gihe nari meze nka gatonyanga gutya mu nyanja rero hari nyine hajya hafi ikinyarwanda cyinshi ese umugani wakuze utekereza kuza mu nyamakuru yes kwa dusanze muri Remigo TV umwana ivone twarakoranye ubwo rengeze secondaire ivone rengeze secondaire ni bwo cyangwa se ibaze kugirangiza secondaire ugato isanga muri TV yego kira kintu ni ikintu gitangaje kira kintu kirakomeye oya tubwire kuva kera watekerezaga yuko uzaba umunyamakuru nyine inzozi zanjye zigenda zihinduka n'inzozi zigenda zihinduka ariko numvaga ikintu cyose nzakora kigomba kuba gifitanye gihuriye no kubonana n'abantu benshi kubonana n'abantu kuganira stories zidashira urumva no kuticara hamwe icyo turakije ntago cyashoboka rero nyine ndangije ngira imana mbona biciyemo mbona nyine ndaje kuko naje ari vendredi buriya naje kwa gatanu numbwe kwibuka n'umunsi indaje ari kwa gatatu ndabyibuka nshobora kubona ibuka nyine nambaye naje kwa gatanu kaganga ni kanini wumva nabyibagirwa naje ari vendredi mpura na bose bukuru
anjambwe ati kwa mbere uzaze ngiye nkagira ngo ni black ubwo nyine urumva iyo iyo umuntu yakubwiye ngo kwa mbere uzaze utuvuga uti byibura samda za magara dimasha za magara cyangwa siki wapi utegereza ariko gerageje nyine ko kwa mbere ndaza mu gitondo nari impari buma yambwiye dutangira saa 2 tukaza saa 11 nari impari pe saa 2 mu kadomo nari impari nubwabaye ma intro nyine yitwa gutya na gutya na gutya tugiye gukorana kuva icyo gihe nyine kugeza uyu munsi stack urari sohokamo ntaho ndaje uva hamwe ujya handi ariko ugumye moto ndimo mu imbere imyaka ibaye myinshi ariko uzi ko maze imyaka myinshi urayimbare numva mfite soni zo kumenya ubwo ikibazo mise nitekerezaho oya wowe ndumuna kubwira imyaka ufite ugahita uvuga uti none wowe uri mubashi burya mfite iyi wowe uri mubashi kandi babandi bavuga pioneers niho uri wowe okay ushobora gusangara abantu bajya gukurikira mu biganiro bitandukanye kuri RBA Ivone ni umunyamakuru wa RBA ukomeye utanga ibiganiro byinshi bitandukanye kuko ukora ibiganiro byinshi hari ikiganiro cyo guteka hari waramutse Rwanda harya harimo n'ibindi kuri waramutse Rwanda hari n'ubindi utanga amafaranga hari n'ibindi biba muri weekend cyangwa se ni mugoroba yego gitwa dusangira ijambo nyine tuzatuma turasangira ijambo dusangira twese turabikora urumva ko ari ibiganiro byinshi cyane kandi bitandukanye ni ukuvuga umuntu aba yerekana ko afite ubushobozi nakora iki nakora iki nakora iki mu ngeri zose ubundi ngewe niwe Ivonenzi nyine ushobora kubasha gukora ibintu byinshi kandi byose akabikora neza bazaniye mushobora ntaza kurira okay nawe nuko ngewe Ivone ni uwonzi ushoboye gukora ibintu byinshi kandi byiza yego kandi biri mu buhanga yego ariko sinza hano trick naje byaje kuba akose ni biki kandi muravuga okay mama oya ingufu ziracyahari ingufu ziracyahari ziracyahari ni nyinshi ivo rero ugako karakanyuzemo ko kugira ngo abantu bamenye mu byukuri umuntu twakiriye wari we ku bantu wenda batari basanzwe bakuzi ariko ndibaza ko ku bantu basanzwe bakuzi bakurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri televiziyo y'u Rwanda bakuzi hanyuma rero twagiye tubona kuva kera sibyo kandi ari umuntu waragutwagiye guhera kuri za remigo kuri royo hehe mugakomezanya mpaka muri RBA wow umuntu aba ari umuntu wawe kabisa none se umwe mu bantu bamaze iminsi bashatse cyane umugeni uyu mugeni se umugeni uzinyuma njye wanuse amaze gukora ubukwe ntabwo ndi umugeni umuntu wakoze uko umwaka ushize ntabwo ndi umugeni icyo cyose saziyemo undukuriyemo ndurambyemo oya bazi igihe kinini cyo kora ntabwo ari kinini ariko nicyo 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 pe kira gihe umazemo se urugo urabona ari ibintu bimeze tubwire experience ye urugo ni ibintu byiza ni ibintu byiza cyane ni ibintu biryoshye ni ibintu bitarimo umushiha ni ibintu nyine byiza sinzi ukuntu nabivuga ariko ni ibintu byiza mu byo buri vage ni ibintu byiza cyane birimo biri sweet ubona ikintu kiryoshye udashobora kuvuga nk'ikibumbu ikibumbu kiba kirabishye niba nk'agakeke karimo na bombo none ugashyiramo na bombo ugashyiramo utuntu turyoshye twinshi bon kuri njyewe ntabwo navuga ko hari abandi bitanze impamvu zitandukanye rimwe na rimwe bitanabaturutseho ariko urugo ni ibintu byiza vraiment nifuriza umuntu wese nkunda namwifuriza kugira urugo rwe yishimiye nyine rwe rw'umuntu we nawe rero nyine ibintu byiza iyi minsi nyine maze yo yamezi maze yo atukase bo ni byiza cyane ubundi abenshi muri aya mezi yanyu cyangwa umwaka wa mbere imyaka ibiri ya mbere nyine mukigera muri mariage abantu benshi barayitinya n'abantu bakuru kuri twe baratubwira ngo imyaka ya mbere muri mariage ngo biba ari ibintu bikomeye cyane kubera abantu baba bari guhuza imico itandukanye ni uri gutangira kuba wowe wa nyawe ntabwo twa tuntu wowe tugira ntabwo okay kuri njyewe ntabwo biratandukanye njyewe n'umugabo wanjye twari inshuti mbere imyaka itandatu je dirais turi inshuti gusa zisanzwe urabizi nibwo tutabizi ahubwo umutwe wawe ni ibintu biguruka ni ibintu bitaguruka ntabwo mbi urabizi kuko twarasangiye nka kabiri
ari umushuti bisanzwe ari umujama bisanzwe ye ari umushuti bisanzwe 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 yese yari inshuti yanjye kuva ufite kuva aha iyi myaka ubundi mbaramwe no umwaka umwe nyuma yese kuva 2016 yego twari inshuti twari ku ishuri tubi inshuti turi rose twiganaga gebwe mwariganaga twariganaga yes none ngo twiganaga mu mwaka umwe yigaga imbere yanjye muri masters oya bachelors yigaga imbere yanjye ariko hari amasomo na nyine muri university hari amasomo nyine birangira mwiganye bitewe nuko bavuga bati wenda abantu baje bashyashya n'abakuru ntago bari bayiga turigana twiganye amasomo nk'atatu sabira ni nk'ane cyangwa gatanu kuko twebwe twaje barimo bararangiza barimo baragenda nyine ariko nyine tuduhuraho ngaho tuba inshuti ariko nziza inshuti nyine ziganira inshuti zisangira inshuti zi nyine uba true to yourself zibwizanye ukuri rero akakubona wowe wanyawe nawe ukamubona wowe wanyawe ukaseka urumenesha ndaseka nyine urumvatuka birangira ari inshuti y'abantu bo mu rugo birangira turi inshuti n'abantu bo mu rugo iwabo birangira nyine wow turi inshuti cyane mu hagati aho ngo yaradatingaga mu hagati aho ngo naradatingaga tukaba tubizi ari ibintu nyine biraho buri wese avuga ati nabonye umuntu ariko ariko nyine aho ngo arimo izindi sitori nyuma zitangaje uzashake rero nyine nyuma nyine tuza gukundana nko muri vingt vingt deux urumva ko ntabwo tuzi dukundana igihe kinini no ufite tugakunda uvuga nyine ngo ugiye gukundana n'umuntu nyine ngo marenga amezi atandatu ngo mukundana ngo urumva ngo cyangwa nk'umwaka ngo mureba nta kintu cyo kureba cyari gihari mu by'ukuri ibintu byose byari biri muri miruwa byararangiye nibyo rero icyo gihe twatangiye gukundana ufite n'icyo gihe twatangiye no gupanga n'ubukwe ntabwo tuzi tugira like this thing yo kuvuga ngo igihe cyo gukundana gutegura ubukwe fiancé byose byabaye muri periode imwe copinage bla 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 byose byari biri kumwe rero ngira ngo niyo mpamvu uwo mwaka iyo mezi abiri imyaka ibiri abantu bavuga niyo mpamvu njye nyine ategeze ngira ngo anyentimida cyangwa se ngo mbone hari ikintu cyahindutse ikindi usibye kwimuka kwa mamuto ni gusa ariko ubundi ibindi byose atukana n'ubundi mwari ni bya bindi nta ibintu ntazi ibintu ntakunda ibintu ukuntu nifata mbabaye ukuntu ibyo byose ni ibintu yari asanzwe azi ni urange nari nsanzwe nzi niba n'urundi naramenyereye guhamagara mbabaye naramenyereye guhamagara nishimye naramenyereye kugusangiza my life rero urumva no kuvuga story biroro uribuka cyane ibikanduzanye uzi ko sitore gahita ukomereza nyine ntabwo bisaba ngo uruva ngo reka dutangire ngo uruva ngo hariho umuntu ngo umeze gutya na gutya ngo noneho ngo biza kujya oya ni ukuvuga ngo sitore ikomerezaho turi ku zindi sezo kuko bamuyiziranyeho n'ubundi ufite n'amasirenga amazina twe twarahaye nk'abantu yagumye ari yayandi amasirenga yagumye ari yayandi uramwibuka kanaka akaba yaguhuye ugahita murana gutyo nyine yo gushakana nyine n'umugayi wawe n'umuntu wawe ni ibintu byiza niyo mpamvu birumvikana niyo mpamvu mu by'ukuri nyine udashobora kugeraho ariko buriya mu rugo ngira ngo impamvu banabivuga hari utwo ngutwo wenda two kuba hari ibintu mwagiye muganira bisanzwe by'ubuzima bwa buri munsi ariko hari n'ibindi uzi ko ushobora kugera mu rugo ugasanga umuntu wenda murarana nijoro arara ajya gucuragura urabizi yego icyo kintu urumva cyaba ari ikintu gishya akarara di ariko ku ngo z'abagenzi bawe hari umumama twaganiriye ejo ndarambwa ati ndakumenyesha ko mu ngo habamo ibintu byinshi icyo kintu cyitwa gucuragura yarakivuze ndarambarara n'abandi nizere ko icyo kintu nta muntu ushaka ati none abacuranguzi ntibashaka aba nizere ko bashakana nka hagati yawe kuko icyo gihe birabwirwa n'iki ndakureba ugeze muri uriya rugo cyangwa ari wowe ubyo kukajya kuraro ntibirashoboka nagiraga n'amayugi ariko uzi ko abana be muntu iyo utatse nicyo kibazo ntabyuka ryari se ikibazo ni igitotsi ntabwo naba nakangutse ariko ubundi
urebye nibyo urumva cyangwa se ukagera mu rugo ugasanga umuntu wawe nijoro aravuga arota avuga bikakubangamira ari ibintu byinshi cyane bishobora kuba bibi aragona mu buryo bukubangamiye arara kuri telefone ararakora iki ariko n'abantu batari responsable ugasanga ashobora nko kwiyambura akajugunya nk'ibintu aho ngaho ashobora nko gufata nka isima akayihanaguza nka kamambiri ashobora ibintu nk'ibyo ngibyo turi duto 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 muradashobora nyine kwihanganira I address them urabiganira nyine none se wabonye oya urumva kuko urumva tuvuge ibyo byose ushobora gusanga hari umuntu muri aka kanya udukurikira uri guca muri ibyo bintu yes urumva ikintu gikomeye njyewe imana nagize ku giti cyanjye ni ukuba inshuti n'umuntu ntazi ko tuzabana icyo gihe urumva nta kantu gahari ko gutsimba uratsimba iki se n'ubundi ntabwo nzabana nawe ufite ubuzima bwawe nanjye mfite ubuzima bwanjye in fact ngere ko uri wahubwo nihagira umuntu nakwanga nzamushyigikire ko icyo gihe nzaba nkuzi nzaba ufite ntabwo higeze habaho kugira ibintu nyuma y'amarido kubera ko nta intention zindi zari zihari ku ruhande zo kuvuga ngo tuzabana cyangwa se ntituzabana rero ibyo bintu bindi ngo umuntu byagenze gutya ngo yavanyemo imyenda yijugunya aho ngaho yesu atagira umwanda ni ikintu kibi cyane ni umuntu utazi burya hari umuntu utazi no kuganira hari umuntu utazi kuganira kandi icyo kintu ni kibi uko ushobora kuyaganira byose ariko uzi umuntu utazi kuganira akakunanira surtout utazi kuganira n'abantu babagannye abantu cyangwa se n'abamwe basuye n'abantu ukajya kumva arimo arakwitamo nk'ibintu kikirwambo utazi umuntu abivanye he koko yari amaze iminsi abifite si baragira ngo turabiganira rimwe na rimwe ugasanga umuntu abiganira ariko nyine ntabwo azi kuganira ntabwo azi kujya muri conversation n'abandi bantu ntabwo azi kumenya ngo ndi kuganira na rose uri sensible muri ubu buryo cyangwa se niba tuzanye nka suje hariho nk'abantu bakomeretsa abandi yabishaka cyangwa atabishaka ariko gukomeretsa nyine bireba cyane ku mu-victime ugasanga nk'umuntu hariho abantu bagira nka complex ku kintu ku mubiri wabo ugasanga ko afite inshuti ze za hafi zishobora kumubwira ibyo bintu ariko we ntabwo uri muri position yo kuba wavuga icyo kintu kuko nawe arabizi kubyongeraho rero atuka nta kintu biba bigiye guhindura rero wajya kumva muri nko mu bantu ukajya kumva avuze nk'ikintu ukavuga uti se mu by'ukuri twese twabibonye so why you mention it nta mpamvu yo kugira ngo ubivuge mu by'ukuri biragaragara sibyo biragaragara uhisemo kubivuga you as who wowe nkande ikintu cyitwa kuganira oya hehehe muramenye uzasanga bakurusha imbaraga akazi kawe ntuzarwane kurwana n'ibintu bibi ugasigara uririmba urw'ubonye ariko nyine hari ibintu byinshi umuntu ashobora kubona atiyatandaga yego ariko nanone hariho n'ibindi hariho nk'ibintu udashobora guhindura kamera hariho ibintu udashobora guhindura hari ni kimwe n'uko wabona n'umuntu urega ejo nka mutondo akagira nka akisida akaba yavaho akaboko cyangwa se akaguru cyangwa se akarwara umugongo udashira akarwara umutwe udashira ibyo bintu rero byose ni ibintu uko byagenda ushobora kukomodetinga mutima wawe ushobora kubana nabyo mutima wawe niba oke ushobora nabyo n'ibindi bindi ibyo birimo biri sitatuwere n'ibindi bindi ariko wisunze imana nta kintu kijya kinanira imana nanone nta kintu kijya kinanira nk'abantu basenga barabizi nta kintu kijya kinanira imana ikintu icyo ari cyo cyose ariko niba ishobora kuzura abantu bapfuye guhindura umuntu wawe ni ibintu byoroshye kandi ntabwo ubuze nyine uwo muntu mushobora kuba mwarabanye nyine kugira ngo abe ari wenyine uzamuhindura abe ari uzamusengera abe ari uzamuhindura ako kanya rero nyine umuntu wese agira misiyo ye nyine mu rugo si byo niyo mpamvu no gutsindwa twakagombye kubanza tukarwana paka igihe ko kubone ko kuko iyo misiyo atari imana yakubwiye ugomba kwisunga imana kabisa byanze bikunze however much waba ukundana n'umuntu however much waba ubana n'umuntu n'ibyo bintu byose ndimo ndavuga ariko ugomba kuba ufite relationship n'imana ku rundi rwego ku rundi rwego ku buryo uba ebo kuvugisha imana mu buryo ubwo aribwo bwose kuko byanze bikunze oke hariho nyine nkatwe dufite amahirwe uba ugifite nk'ababyeyi bombi kumuganiriza ku kintu runaka make sense ariko rero hariho ibintu bitavuga cyane uvuga gute se ko umuntu acuragura uvuga gute se ko umuntu abyuka nijoro akagenda uvuga gute hariho oke relationship n'ababyeyi ni nziza
ariko kandi uribuka ikigano wagiranye na Majorina yego urabyibuka kiza cyane hariya umuntu wese abana mibye pe kugira ngo nari ibintu bikunde reka nange rwose mbibabwire icyo kintu kugira ngo gikunde ubundi kugira ngo urugo rukunde rwawe harimo boundaries kuko iyo hinjemo rano na madetail ya family bibindi bindi kandi mamutangiye umuryango wanyu iyo hajemo rero kuvuga ngo tante akunda ibingo mama akunda ibingo papa akunda ibingo grandpere akunda ibiso wat bafite ingo zabo bashaka kubikoresha mu ngo zabo kubika ibanga ry'ahantu vuye no kubika ibanga ry'ahantu giye c'est très simple ni ibintu byoroshye kandi birakoreka ni ibintu bishoboka kuko kuvuga ubu ufite ibintu usanzwe uganira na mama Mariru sibyo byahehe byahari yahirye mukabivuga ntabwo nzima hari no harinjiramo ibyo kwa byo kandaye ajate ajabujyana muri byo kugira ngo byende gute niba mushaka kuvuga namuvugane nishaka kugereka ikijumba ndakigerekane nivugira ibyo ariko kuvuga ngo wazanye impongo urumva ngona ngo wa mutante ngo kwa kanaka ngura mwibuka ngo umumeze gutya na gutya so what icyo gihe rwose mu byukuri uba winjiye mu ntambara itari ngombwa kuko famiye yakagombye kubimwe kubera mwebwe bakagombye kuba bakundana kubera mwebwe niba rero ugiye kwatsa umuriro rero harashya nyine yego urumva nyine kuzanye uri gukurura ibintu bibi mu muryango urimo urazana bad vibes kandi uzi niba hari utuntu duto duto nitwo tubi naba n'ikintu kiza kigata giturika kikarangira ariko akantu gato gato uza ariko ukuntu umuswa wubaka gato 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 ariko ukuntu kijya kurangira kingana ni nkuko ngukorera icyo kintu rero icyo kintu na n'uyu munsi umenye ibyo iwanyu n'ibyo iwanyu nyine byarangiye yego ibyo iwabo n'ibyo iwabo byarangiye mufite famiye yanyu mugomba kwitaho umugabo n'umugore nibyo byanyu bibareba ese ubundi ubwo ngubwo ubundi biganiro byashize gute byanyu mushaka kuganira byanyu bibareba ku giti cyanyu kuko muri bize kujya kujya kwinjiza amabo ufite n'inshuti zanyu nta kibazo akaburya amagambo y'abantu bashakanye ntagajya bura hago mushaka kwicara turi kuvuga ivone turi kuva turava hasi tubagere hejuru ariko muri inshuti zacu ntabwo turi bujye kuzanamo oke nshobora no kuzamubwira nti wenda wa mutante kanaka byagenze gutya ariko ni ibintu byacu nyine ikibi nuko yaba ni wa muntu ugiye kuva nkanga hangwa agenda agiye kubibwirana none wakoreye ntabwo rero mbese wako kantu kantu gakomeye yo kubika ibanga wa mugani rya huri naho wavuye wawe tumenye ibyo tuvuga tumenye nibyo tutari buze kuza kuvuga cyane n'amahe ariko rega nige bavuga story yize uziko hari igihe umuntu wa mugani usanga urugo rwe ruba ni wabo nyine ibintu bibera iwanyu bibera mu rugo rwawe byose ugasanga abantu banyu barabizi tivuwa nese umugabo bari bumfate gute bari bumwubahe gute ntabwo bishoboka baramwubaha gute kandi bamuzi wa madefo nka 800 nyine nta kintu nakimwe noneho uyu munsi arataha mu gitondo ati noneho uyu munsi yatashya ndeba atya sezu ibyo ndo bikubajije ibyo bintu kubwira abantu biwanyu kuko ni wowe basayidinzeho ni wowe nyine urumva nyine bari buze kuza kumwe niyo mwakwiyunga nundi wakomeza bamubona bo barakomeza bakamurakarira ntabwo bishira ntabwo bishira ni byiza rero kumenya ibyo tubabwira n'ibyo tutababwira kuko karugarukira kamenya anugarukira ubona duhaye tips mwabyumvise akumva ko nanjye nazivanya ahandi ahubwo ngewe mfite ukuntu nazubakiye ibaze ikiganiro cy'amajoro rye twagikoreye cya kera cyane wow amajoro so wise amajoro ndamukunda z'ubwenge mama Joena urabyumva turagukeneye nanone ahubwo uzongera umuhamagara uzongera tugira inama antuka ndi kwakona ku kiganiro cye hari umuntu watwandikiye wanditsemo muri commentaire kavuga ngo iki kiganiro nza kuza kuba naracyumvise mbere ntabwo mba narasenye iyo screenshot narayifashe ndayimwoherereza kuko nayisomye ndimo kurira ndavuga what navuze kumbi nyine ibi bintu ni ibintu bifite agaciro kageze mama Joena ni wa mama nyine ntabwo ari bukurohe kandi arakubwiza ukuri aha nubundi ikintu ibyo bintu by'urugo wenda twari turi kuvuga kuri ibyo twageze mu rugo ariko noneho mbere yuko turujyamo ni ibihe bintu dushobora kwirinda nyine nk'umuntu umaze iminsi mike uhisemo nubwo wari umaze imyaka myinshi ariko utabizi sibyo ariko kandi ufite n'abandi bantu muganira hari abari muri aje yawe arabungana hari abagize gute hari abantu bakureberaho nk'icyitegererezo ashaka kuvuga ati Yvonne wenda mufataho nk'icyitegererezo nshaka kugenda buriya hantu dore kandi ese mana nyagasani uraze ngo nta cyitegererezo gihari wera Yvonne ni umuhanga muzabugireho icyitegererezo ni umugore w'umuhanga
nubwo bagira abahanganzi ya nuko atabyemera ariko nibyo urumva nasabye gushora bayinyumbye kandi bitwengeye urimo biranyica nakuntu mwaturwanaho urumva mugurikije abo bantu yego dukurikije abo bantu bose hari inshuti dufite wenda zitarashaka hari abari mbaritegura kurushinga ariko wenda bitaraba bakirimo guhitamo bahitamo nibihe bintu dushaka kureberaho nyine kwa kundi uri murahitamo doye mushaka kubona ukavuga uti ushaka kugiramo nk'inama umuntu nimba urimo kubona ibi bintu nibi muri fiancaye cyangwa se muri copinage uri kumwe n'umuntu nibihe bintu ushobora kureba ukavuga uti iki kintu wenda si uti iki kintu wenda reka nki ntakwiri ibi bintu ndamuse mbibonye nabyirinda kugira ngo ningera muri mariage ntazaregreta hari abari kuri pressure y'imyaka hari abari hari nabayishyiraho bitari ngombwa hari kurya ashaka kuvuga ariko nubwo mfite ino pressure il faut faire attention kuko ndi kubona ibintu bishaka kuba bimwe na bimwe bishobora kumbwa ariko ndaka batabizi bambe yibereye mu kigare tu Ingabire ndago Ingabire umva kugire rero iyo bigeze okay umuntu wese afite ukuntu aremye kugitiki yego umuntu wese afite umuntu yifuza kubana nawe yaba umugabo yaba umugore ukavuga uti mfite ibintu disons 10 ariko muri ibyo bintu 10 ubizi neza ku byose bidashoboka nubwo wabyara umuntu ntago wamujyara bize na wabyuje nawe ntabyo bishoboka ntibishoboka imyaka ibintu 10 rero bishobora kuba bishobora kuba biri barimo ibyifuzo kandi nta kintu bitwaye kwifuza umuntu wawe ushaka n'uburenganzira bwawe ariko nanone ayo mahitamo ashobora kugusha ahantu ashobora kugusunika ahantu utazashobora kwivana ayo mahitamo ashobora kudetermina yuko God willing na wenda hari ubu ngubu nyine ibintu byaroroshye abantu basigaye bavuga bati no tuzushaka wenda kuzaba tubyara nk'umyaka itanu iri imbere imana yabagirira neza mwabona abana ugasanga abana bagiye kugendera ku ma decision yawe mabi wafashe ukiri umujene yego ukiri inkumi ukiri umusore ama decision rero ntago yakagombye kuba yireba kuri wowe cyane kuri wowe ariko akenshi iyo turimo turafata ibyo bintu 10 tugendera kumaranga mutima iyo ufite nk'urugero ufite nka papa wawe akenshi umurebera ufite basaza babareberaho iyo ufite inshuti yawe ngesha kura nkavuga ntihugije kunemena na Rose babanye dushaka umuntu umeze nka Eme ubura wenda ibi ngibi cyangwa se ufite ibi ngibi cyo kintu cyo ngitse kugira kindaho cyo kugerera kurakaye nuko mbizi ukuntu abana basaze badashaka gufata abantu babo nkabo I'm going to go to the house. Kugira ngo ubone umuntu just because ndaguha urugero ushobora kubana ushobora gukundana n'umuntu muri abajene ufite wenda imyaka ibemerera gushaka kubana mutari batoya cyane ariko mutari bakuru bakuze ariko ugasanga nk'umuntu n'umuntu unywa inzoga zimwe zituma mutera kuri comptoir zimwe zituma baguhamagara tarima arwana zimwe zituma yikoraho amapipi zimwe zituma yishura kuvomisa bikamujya ahantu hose bya bindi nyine biri embarrassing ntabwo ari umuntu usohokana n'abajama basangira ikirahuri kimwe atahe oya ntabwo ari umuntu ushobora kuvuga ati niba nshaka kuzimwa koko byo kuzimwa ngiye kuzimwera mu rugo nimfira aha ngaha nta kibazo cyangwa se ndi kumwe n'abantu bari buze kumpisha bari buze kumproteja kuri urwo rwego ibyo bintu ukaba wavuga uti reka mbirenze ingohe nitubana nzamukingirana cyangwa se nzabihindura guess what turakwishimiye ashante nubwo ijuru n'isi byafatana gutya harya nini ngabo yavuze ngo imvura ikagwa ireba hejuru ikajya ituruka hasi ikazamuka aho kugira ngo ibyo bintu bigabanuke birikuba kubera iki afite umuntu uri buze kumwitaho noneho
afite umugabo ari buze gusanga mu rugo agasanga byibura yagaburiye abana cyangwa se byibura yahaye amafaranga kana kubafasha imirimo yagiye gushaka byo rubize kumbibize kumuramira yego afite umugabo uri buze ntabwo ndi kuvuga ko biba ku bagore gusa no ku bagabo birashoboka afite umugabo ari buze kubwira ati ndabonye agakanzu rose yambaye kandi afite branch n'abakopine akakamugurira urumva afite shared responsibilities ntabwo ari ibintu noneho harimo arirwanaho wenyine afite umuntu noneho bafatanyije naramuka yanywereye barabona yo kubaho yego urumva ko nta kibazo ngo kiri buze kubaho ugasanga umuntu ara aggressive asanzwe ari umuntu ugira amahane yego violent niba mushwanye agukubise nk'urushyi akagusaba imbabazi sasamo akabaye gusaba imbabazi n'indabo nyinshi n'amashokora n'amatrip n'ibiki byose bavuga uti nzihangara yego yihorere ureze kwa rugiye gutaha iwanyu ibaze noneho uwo munsi yakubise urushyi uri buraraho ngaho kandi nta nahantu uri bunage umva utari butirimuke utari bugire gute kuko ntiwatirimutse bwa mbere niwigeze utirimuka bwa mbere ugifite amahitamo boundaries ntabwo ufite hitamo nta kibazo uhitemo ibintu byose wifuza byo bintu 10 urabizi ko ibyo 10 bitazakunda ufite wende iby'ingenzi bine ibyo by'ingenzi bine do not compromise ariko nanone nawe ni uhitamo nabi ugomba kubyirengera ugomba kubyirengera byanze bikunze ugasanga umusore cyangwa se inkumi kese dukora shopping yego ujya kugura kenda ufa no kugacaho ukavuga uti nta gahunda nafite yo kugura ariko ni keza ibyo ntago ndazakahasanga ugasanga na gacumi ni venti nta kintu kini nta kintu gihungabanye aho ugasanga umuntu umva iyo ugiye gukora shopping nini kubiri kose ugera bije ntabwo ubyuka mu gitondo ngo ugiye kugura ibintu by'ibihumbi 200 byanjye cyangwa se wenda mu gikoni urabiza abafokara niba ugiye kugura agakanzu ₹250 umukeneye budget yego ariko niba uri umukire cyane nta kibazo gusa nanone twagiye tubibona ibintu byagiye biva hejuru bikamanuka bikagwa nka avoka cyane kubera iki kutabitegura nyine n'ibiki byose ukavuga uti reka nihangane uno muntu aka gashati kagafasonable yaguze k'₹300 nta kibazo yagatumye ubwo banahangayitse washatse abantu bagiye iburayi bagiye kukazana umuntu uvuga uti mbabarira ni ikiro kimwe ni ishati imwe ni ikiro ntishyuzuye ntabwo cyuzuye ishati imwe ₹300 yego cyangwa se wenda ikanzu ₹300 kandi ubwo urabizi ko uzayambara ryari niba ari ikanzu surtout ni ishuri imwe urabizi ntabwo uzayisubiramo ngo abantu bakubone icyo cyo turakizi abagore ok ushobora kugisubiramo ariko birakugora uba ubufite akantu kakaka kangu ati ni nongera guhura na baba kandi baba kitse buraya twabaye kandi ari njye wabatara ariko tuba twarana byiguriye mujye mudureka tubisubire tuzaya tubisubiramo inshuro 10 inshuro 300 eh ahubwo abantu batabisubiramo ni akazi kanyu urumva mukishyiraho pressure ukavuga uti muri tubana nzamwereka yuko dukeneye ko aya mafaranga byura ko ibindi tugujya kugura dushati ku isoko habwe ibyo bintu bizaza turase tuje kuziguramo wenda ngo amahenda y'umwaka tuzaguramo imye uzi turase ariko ibintu byose birimo uzi ko ari amajyambere yose development yose ni hibo umva ukavuga uti umuntu nzamuhindura uzamugira gute aha uti nzamuhindura kuri icyo kintu kijyanye no kwaye uzampamagare okay uzampamagare nzabona wamuhinduye nzabibona wamuhinduye azatwigisha ukuntu bahindura azatwigisha ukuntu abantu bahindura rero ibintu twirengagiza bito bitoya nk'ibyo ngibyo dushobora kubonesha amaso hano ni dushobora kubonesha amaso kamwe mutabana n'umuntu ushobora kumenya ko agona nyine ibyo ngibyo mutabana n'umuntu ushobora kumenya ko umuntu araragenda mu ijoro mutabana n'ubuntu numenya ko nyine umuntu you know 1 2 3 4 5 ariko ibyo ngibyo ubashije kubona n'amaso yawe ukabyirengagiza yego uyu munsi
bizagukuta très cher mu myaka ibiri itatu iri imbere even generations to come n'abantu bazabakomokaho byanze bikunze hakuntu bitazabakuta kuko ntabwo uzambwira ngo ugiye gupfa n'umuntu 300 by'umwenda umwe utagira wa kabiri imbere y'abana bishoboka ntabwo uwo mwana azakura yumva barazajya avuga atari ku bundi niba atari mama nyirakigunyu cyangwa papa nyirakigunyu se kigunyu buhanga yuko abantu basharama bagasharama urumva dufite undi mubyeyi w'umuturage ko ha do you explain that ntago ushobora gusobanura ibyo bihe wewe yego ntago bishoboka n'ucyaje uzajya kono kabona umuntu araje amaze amezi atatu mbona amezi atatu abintu bikiri fresh bikiri bishyashya bahari ibintu byinshi nabo ganye mutari mwamenyera ati none warage ubutuvanga vanga urya masana bahano ejo cyangwa bahano hasi ari gitaraga ubuhindaguranya ubuhindaguranya ewe ari kugira ngo bye bijye gufata na fail na fail none ugasanga yewe kabiri ndaje cyangwa rero mutako harahiye umaze kugeza imyaka 1300 ubanye na Eme no muka bwanyu nari manishyushye urumukobwa na kimwe ndumukobwa umva ubangamirwa na gasatsi na kenda yambaye nta kindi kintu ariko ndaje mbonye agatako ndamwagasevinge kuva ku mwaka wa mbere ugashaka umaze imyaka itatu ugasevinge ndabire nzameza ni ntakabona ndaruvamo ivo mana nyagasari dore ngo uratashye dore ngo uratashye dore ngo umugabo w'abandi muraje he kumabati kubera ibigango yararacuramye ahubwo neza neza aravuga ati none ho safe ni baranapfunyikiye neza neza byararangiye hari kuburyo ari buze kuza gushaka ikintu ari bushyire mu matwi kubera ayo magambo kubera ayo magambo wajya wicisha ku bintu ngo ariko agatako waca ku kandi ariko agatako wagira gute wirengagije ko afite rent arimo kwishyura biba no kubagabo by the way ntugira ngo biba no kubagore gusa ukajya kumva ngo gushiri ngo ariko ngo emera humura cyane urabize abagabo bahita baganira ibintu byose ntabwo bameze nkatwe ujya kwibarira gushira ibintu ku ruhande agahita amaze wisiga iki se problem angahe iryi nani hehe i Kigali Kigali Heights ngira ngo zize nk'uko 250 miri litiro zingahe sharo izi ngizi mirongo sha umva tubazigeze nka hano gutya ari akantu kagandira ubugenda akantu kangana gutya gusa ndashaka Fahrenheit ukaruka uvuga uti Fahrenheit rero kwituma Dubai na amadolari 100 kwigura n'ubundi Kigali ntago bitandukanye 120 ariko arimo bara komang kwezi kwashize papa cyangwa se no mu rugo hari ibindi bintu byahabaye bikeneye amafaranga erega nubwo waravuye muri famiye ubukiyirimo byanze bikora kuyivamo ibaze rero byo kubana nayo mpaka ubuzima bwose isho no kubitabi yawe ikaba iyo umugabo cyane kuko deje amaze kubi yawe gikeneye amafaranga swate mufite ubukwe swate mwagize ibyago n'ibyago nabyo ntiba binateguza mufite abana bakeneye minervare mu musanzwe mu mufasha mufite 1, 2, 3, 4 cyane ariko umugabo rwose agataka kubwira ati ariko emi kuntu ahumura koko urubere rero nzabyihanganira ibi ndabishobora ne noneho wakabyara wakwibuka kuri murajya kwa kanaka kugura aka 5 kaka ari gatisiga hano kugira ngo nitana ugukoresha uzire hehe usohotse agari gupfa kwisiga ubu nguye umuntu ushaka 250 bya parfait yumvise kwa Eme umaze imyaka 300 yarasetinze ubuzima bwe ubuzi kuko kuko n'ubungubu nabwo ntekereza ko ni imisi yo nubwo mvuga ngo ni imyaka myinshi muzi hari ibintu nyine hari ibintu biba bitari byajya ku murongo ntibishoboka byanze bikunze no mwamu murambanye mwarakundanye imyaka 2000 imyaka 400 mukihagera hari ibintu bigomba kuba bitari guhura yego ariko gusetinga priorities ni ingenzi kumenya iby'ingenzi biruta ibindi nicyo kintu cya mbere no kubyumvikana kuko reka nkubwire gutekereza bitandukanye n'abagabo kubi ashaka kugutekereza ibintu byo mu myaka 400 abarimo aratekereza nk'ibi ngibi nawe urimo aratekereza nk'ibi hano hantu muba muhuriye ariko wajye twaganira ejo akoke ati njye abagabo bahuye ibyo barimo kuvuga ni ibyaha n'ibibanza ariko buriya ushobora kugura kariya kabanza hariya ukicecekera ibintu nk'ibyo urumva bavuga ibirahuri byo ku madirishya kuri twebwe dukubitanye ariko uyu mutako ndawukura he ndawukura aka karabo se aka karabo se byakagura nyise byagenze gute cyangwa waragiye ubifatanye sha ninde muntu muramukorera inzara muri no minsi urumva ibyo biganiro bagana 8 no mwisi nta nubwo bishobora no guhura
boni bavuye ku kibanza nyine batavuga batari kuri ya fondation tarano cembo na fondation nibi ugasanga na ifoto yewe si mu na ifoto ye ryari twari turi hehe se none ugasanga mugiye gupfa ibyo bintu kandi ibyo mu byukuri nta no muri wrong ari mu buzima bwe ibi nari maravuga nibyo nawe ibintu uri muravuga nibyo murese bintu murashishiga birasho bifite ishingiro bifite ishingiro hazi no hejuru mari bitese harya twadusorori watuguze hejuru ndi mu mugi ibiganiro byacu twiba bivuga nyine ku gikoni kuri bote kuri social life twebwe nibyo bintu akenshi ubuze dushaka kuganira ibintu by'ibibanza ariko ntabwo tubitinda ntabwo tubitinda ntabwo turabiganira n'iterambere bien sûr kuko dufite gutera imbere yego ariko ni ukuri ntabwo aricyo gikunze cyane dushobora ndaho kubiganira nko muri aka kanya turi gukoresha nk'inzara twahamaga muri aka dukorera inzara ariko icyo cyo ntabwo turi butinda cyane ntabwo turi buze kubitindaho tutaragera ku karuja revre turajya ku mitako ntabwo bishoboka niko nyine niko duteye twebwe nyine abogabo kandi ni ukuri wumve ngo nta kibazo kibirimo ni byiza ariko iyo mutari mwicara nyine ngo muvuge ngo ibintu by'ingenzi dufite dukeneye ibi ngibi rimwe kabiri gatatu atukana ntibiba byapfiriye nibyo yego kuko nyine nge ndashaka indabo nziza ndashaka indabo kuri balko kugira ngo nta kuri urwo rwanjye ndashaka ko haba hameze neza urumva ndashaka agasabuni gahumuza yaba mu cyumba yaba muri salon yaba muri toilette surtout y'abashyitsi niba ndashaka nyine ibintu nk'ibyo ngibyo ndashaka ibyo bintu noneho wowe uri muri aba intebe ukavuga utari kose ubundi bungu bizi intebe ko mbona zitari miyikaraga bimeze yo kandi njye mu by'ukuri bipfa kuba zihanaguye niba hatari niba twahinduye igitambaro I'm so good wabyumvise yego agahita areba ipine atari kiri jande abona ari mbi ubuzima bwanjye bwose duhindure amajande kandi buri muntu wese icyo kintu ni ukuri kuri buri wese kiri ni priorite guhindura jante ni ngombwa guhindura irangi ry'imodoka ni ngombwa gushyira indabo ku rugo rwanjye ni ngombwa ese ubwo ku mugani nyine mwicara mukareba rigaro kugira ngo muharire twese mu Rwanda turebye tuba muri classe imwe ntabwo tuba muri classe ntabwo turutana cyane ntabwo tuba turutana cyane ahubwo nyine gutegura nyine ni ikintu cy'ingenzi niba njyewe ngabire nshaka indabo ni amafaranga angahe hari igihe ushobora gusanga aho ushaka n'ikintu utazi n'ukuntu uruzi no kukibona abenshi nari byo babazi ntabwo wigeze ujya kubaza amavaze ntiwigeze ubaza ifumbire ntiwigeze ubaza itaka ntiwigeze ubaza urashaka igiti kireshya gute barakiguha gute cyangwa se ndashaka indabo za plastike artificiel zirahari ntiwigeze uca ahantu mu iduka ngo uvuge ngo uzigura ngaha cyangwa unaze ahantu hose ureba aho bagurisha amagi ugira ngo si impamvu abagabo badutsinda ni iyi impamvu badutsinda agenda agahita yikubita ahantu hose hari amagaraje ngo ijate se nangahe abafite igiciro aza kubwira ati hariho n'iringi nayo urumva ntayo akaba ariyo kubwiye none se wowe ndabona angahe tujye nzajya kubaza biba bipfuye biba byarangiye kare kare urumva nyine icyo gihe nimujye gupangira muri bupangire ibintu nyine muzi igiciro cyabyo ariko kuvuga ngo kuko wahisemo indabo wahisemo kuba mwiza wahisemo kuba ufite igikoni cyiza ahantu hahumura atuka nta kibazo kirimo n'iki cy'umuti ntuzane ibureminge ntuzabe na apologetic rwose oya ni ngombwa ugomba nawe kubura ahantu hameze neza ariko nyine ihugure kandi ikibazo hari igihe uba usanga n'ibyo bintu birimo biravana kure n'ibintu ushobora kubaza inshuti zawe ukageranya byo ukavuga uti oke niba roze yaraguze kano kantu ibihumbi mirongo itatu mu myaka ibiri ishize wenda ubu ndakabonera ibihumbi mirongo ine ariko ukagenda byibura n'umuntu uri kukavuga ufite ibimenyetso usigaye turakora akavaze bakaguza gahe kandi ni ukuri wenda mukeneye n'umuceri banza kamera urumva ibintu by'ingenzi hari ibintu by'ingenzi kuko ntabwo uzabura abashyitsi ntabwo uzabagabura za ndabo se cyangwa uzabagaburira indabo uzabagabura reka tujye kuvana na ejanta noneho tubahe muri njye kera nyiri umukobwa najyaga nkoropa sinshaka ko ari nkakoropa umunsi wose urumva aho umubwira icyo kintu wakivuyemo niba azi kujya ngo nkundi uwo murimo kuri urwo rwego ariko ntihagire umuntu oya ntunyinjirire mu nzu noneho
nkibagirwa yuko abantu bari butaye bakanarya urumva nawe urenze ibibanza yego nawe ukobwa mwiza ukunda isuku nuko urabasukura ariko se umuntu natana ararya iki biragenda none nge nkumva niba tabakora hasa neza bari biraza kuba bimeze kuko nge ndi kuko wenye na wagize n'ubuzima nge ndi kumva bino bintu ni kiya kintu kiza kirutiye abantu bakinjira mu zavuga bati turashoje rero ni byiza bwa nibyo ngibyo kumenya ukuntu tugomba kubihuza tumenye priority ni iki kidukwiriye kubanza iki tudakwiriye kubanza ndo dukwiriye kubanza ariko nago rabagore gusa abagabo nabo birabareba yego ni birabareba cyane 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 ariko kuko narone wa buri selfish uho ruguzira gasaha keza waguzi jante wahinduye irangi ry'imodoka yego umuntu aho ravuga ati indabo ni amafaranga 250 yego byanze byanze ku ndashaka ndashaka tableau ndashaka tableau wenda z'amafaranga runaka wowe ukajya kunduka gura ikintu cya miliyoni et pourtant nawe yakugiraga ko ashaka tableau ndazumbi 500 zumbi 500 ya rero urumva nukwikunda nukwikunda rero nyine guhuza ibintu guhuza ibintu ni ngombwa yego kumenya priorité izanyu nyine ni ngombwa ariko nyine ibyo byose nyine bigira fondation bigira base bigira nyine ukuntu mwabyubatse mbere bigira ukuntu mwabi kuko ariho nabantu ese rero wemera ko abantu bajye kubana batanaganira batarigeze baganirana bataganira bataganira nyine umuntu wese amenye ibye yababawe ese kuki bagenda kubana baba nyine babyagenze akora uko wagira ngo washatse kera kuri muri vugisha ngo wagira ngo washatse oya iki kintu nge urumva ari kintu nyine hari ibintu najya mbasha gukurura mu bwonko bwanjye nyine bo urumva nyine urabibona yuko umuntu avuga ati ganira sibyo hari giye usanga no gutangira conversation bikugoye kubera iki gukora comfortable ntabwo uri comfortable si muri abifata gute ese muri nashiriwe nagushaka kugira umuntu ngo nashiriwe nyine amafaranga ari buze kuza kumfata nk'umu materialist yego oya oya aja no kuvuga ngo ntagari umfate ngo ariko nyine ari uvuge ko ndi irresponsible kandi bibaho yuko amafaranga ashobora gushirira ku muntu ntibibaho se iki kintu kibaho wese buri munsi ntaba yadushiriyeho mpungwa manka sha ntushobora kubura madamu uhura n'imyenda cyangwa se abantu babishobora n'abantu bagira za gahunda abantu bagira gahunda oya uko biri kose agenda yanditse ibintu byose kubyo adashobora guhindukira umuntu wese agira weakness ye kope n'ukuri umuntu wese agira weakness ye ariko n'ubundi ariko burya ngewe ngabire nguye manka naguye manka umutungo w'urugo sefini agomba agira inama yo kugwa manka ariko kwibwe manka biba bisekeje urazutse byapfiriye ubundi bari nta n'ikintu bisigaye bimeze yo ugwa banka ukavuga uti subu ndare hano ntahe ukagira isoni ariko nta kibazo kibirimo n'uko nta kibazo kibirimo kuganira sha kuganira ariko duhe mutaraganire mbere mbere yego nawe utazi ikintu ushaka sha nange navugaraguza gati gute se serious makanda bagabo abenshi babaranabibonye sifite ababireba ku bakobwa nuko arabayibonye yuko nyine arabibona yuko you not driven ntabwo ntabwo uzi ikintu ushaka mu buzima bwawe ntabwo niba mvuze ngo okay dushaka kubyuka ntabwo tukavuga tuti musabye gusangira muri restaurant ntabwo turi guteka turarya muri restaurant hakomaho hanyuma byagera saa 5 nkahita nihinduka ngahita avuga nti biki n'ibiki n'ibiki nawe ukaje ukatanga inga long term ayo gahunda oya nge namaze kubyishyiramo turagenda ubwo ni utagenda ngenda ngenda mafaranga nge kwirira uraguma hano gewe abantu batazi no ku explain ama passion yabo donc gusobanura ikintu ukunda ikintu ushaka ikintu kuko biroroha biroroha kufite kufite nyine umuntu musangiye umutwaro wawe yego kubikorera ibintu wowe abagabo bagira n'imbaraga riga cece umuhaye ibintu nka byikore akagutwaza akagutwaza abantu baganirira imirimo myinshi bituko baretabe nakazi kanyu bari abantu babakomerewe babakomerewe cyane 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 agomba kutumfasha utwo turimo twose tuka akandura mu bitekerezo akagutekerezo cyane cyane yego kuko umuntu uri outside ibitekerezo byawe agira ibindi bitekerezo out of the box nibyo cyane kandi niwe muntu uri bukubwiza ukuri si byo mukundana aba ari bukubwiza ukuri akubwira tumva aha ngaha niba ikintu cyakubayeho wagonzi potosha yewe tanga wakishe burundu akubwira ati ariko ugakuye mugashyira amaka ngaka byavamo proud of you wow ngayo nguko ubwo utwo ni tumwe mutuntu ni tumwe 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 ibyo ni byuke mu byo shangaza abashe kuvuga akundi mari imyaka myinshi muzanshobaga n'itego na nyagasani okay shaga turagushimira kuri duha inama nziza kandi zirafatika muri umwanya so turakaririmba abantu baturakaririmba
ariko muzashyiramo nicyo kibazo. Oya tuzagashyira. Kandi mutagashyizemo narira. Mbabara ukangirire kuko ugateza amatwi. Uravuga turabandeze? Oya abantu muzajya muturana uturirimbo ni byiza. Ari abantu bajya bwira ngo ni old school, ngo ni old fashioned. Ariko nyamara ibintu bya kera byari byiza. Urashaka kugaturaze kanaka? Kanaka se ngiye muturu turirimbo hagati mu munsi. Ndaguhamagara mbwira na kakaririmbo urakazi niba unakazi ndakagutuye. Nkakamwohereza nti kandi tukumva. Uwo ni umugabo wa Yvonne. Uwo ni uwanjye. Uwo ni kanaka wundi. Uwo ni uwanjye rwose ariho ni ngiye mba numva. Uwo ni uko akunda ukumbuye nko kubyina utubyino tunyuranye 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 mu gukora situraza kujya. Ntabwo bisaba rwose ko tugenda tujya he. Muri icara mu nzu iwanyu ukagashyira bundi mukizunguza. Biba binoroshye uri mu rugo. Ntabwo bisaba inkweto ndende, ntabwo bisaba wati na wati. Upfa kuwuhariza. Ukizunguzamo gake gake ukumva uranezerewe kandi. Ukamufata ukamubyinisha inzu yose mukazenguruka. Ndikukureba mwana wanjye. Ese ko ari wowe wigize daje. Bega ni nk'ibi naho ariko. Buri wese agira ibintu akunda. Wenda wizi ko nk'iyo ngingo ntureba ahubwo narangiye. Oya, simba nshaka no kureba. Ndanga ndi mu nda ndebye. Ureba ku ntoki. Ubona abantu bari mu nzu kuzenguruka. Kuko ndi kubona umuntu arimo arakureba asa nk'ushaka kuza kugufasha. Ugiye uragaze ubyine. Yego, yes. Urabane twize. Tworoherane inshuti yanjye. Nshobora guhamagara n'abantu ntatekereza guhamagara kugira ngo abone ko nkuzi ariko. Umuntu abahuze rwose. Mu buzima. Akaririmbo se urakabatura cyangwa twabyarangiye? Nagura nakabatuye. Hari akose ushaka kumutura muri iki kiganiro? Oya. Nakamutuye buriya nari namaze kukamutura cyane. Ubu nagatekereje. Yari byarangiye. Ndetse biba bije bite? Nica ariko ujya kumva ukumva hari akantu kaje mu mutima. Oya nyine urumva hari uturirimbo. Ariko akaririmbo kakwereka ibintu mu buryo ukumvuka you said it wabivuze wabivuze. Ndavuga uti rero aka karirimbo aho kugira ngo ushishure amagambo yawe. Reka ntohereze. Nakawe. Ndakakugeraho nyine ugahita nawe ukumva. Aho kumva urishimye. Umwana wanjye urugo rwaraburyohe. Urugo ni rwiza bayi, urugo ni rwiza. Ese ko hari ikiganiro ugeze kubona uri kuvuga ngo utinya ngo kubana n'umuntu ubuzima bwose? No, njyewe. Cyangwa yakubeshye yabivuze. Urumva? Ni inshuti yawe, ni n'inshuti yanjye, twese tura nta kibazo ntabwo arimo. Urumva, hari ukuntu abantu bumva ibintu mu buryo butandukanye. Njyewe naravuze nti. Icyo gihe twaranakundanaga. Ibintu byari binashyushye. Byari bishyushye, haraburaga. Haraburaga. Noneho ngiye ndavuga nti. Ikinyarwanda muze kutangahira n'ubu. Turashiduka. Hari abantu batazi, hari abantu. Ni nk'ibyo twavugaga nyine byo kuganira. Hariho umuntu ushobora kubwira ko wababaye akabifata nabi. Urumva, hari umuntu nyine utazi kudekoda undi muntu. Rero akenshi bitera ubwoba n'ubu ngubu frustration ntabwo ishobora gushira yuko ushobora kuvuga uti ngewe nababajwe n'uko witwaye gutya and twa aho kugira ngo umuntu abyumve abigijere agahita abifata nk'aho wamwatatse. Kandi uwo muntu nta hantu uri buze kumushikira. This is the person muri buze kurarana. This is the person muri buze kubyukana. Uyu ni umuntu uri buze gusaba serivisi iyo ariyo yose ushobora kumubwira uti nibagiwe isura. Can you please? Yes. Kandi nimuba mwarakaranyije ntabwo biri buze kuza gukunda. Urumva uhita wumva isazamo silence itari ngombwa. Ibyo ngibyo nibyo navugaga. Abantu batazi kudekoda. Umuntu ushobora kubwira ikintu akumva kuri muri arguing. Akavuga A, wavuga A akumva B. Kandi kubera iki hari abantu bakunda kuba kuri defensive cyane. Cyane. Ibyo ngibyo n'uyu munsi biramfrustrating. Imana ishimwe ko atari ko bimeze. Ariko ibyo niyo mbonye umuntu umeze gutyo nubwo yaba ari inshuti yanjye bisanzwe biramfrustrating. Ko ni gute nshobora kukubwira yuko ngewe wambabaje muri ubu buryo ukaba udashaka kubyumva ugashaka kuba kwidefanda. Okay, banza unyumve nawe uze kuza kwide uzampe argument yawe wabiteguye. Ariko ngewe niba nkubwiye ngo wambabaje muri ubu buryo. Banza unyumve. Hanyuma uze kuza. I feel like the victim right now. Ariko nawe niwumva nawe tugire conversation iri nkuru iri mature. Wishaka kunganza unyumvisha yuko amaso yanjye atari valide. Oya. Reka tubivugeho. Nawe umbwire impamvu ukumva ntashobora kurakara. Rero impamvu yindi ni umuntu wawe nyine. That's your guy. Ni umuntu mugiye kubana. Rero bibaze kurakazwa n'ibyo bintu biri weird.
ibyo navugaga nti rwoje kubana n'umuntu vraiment mutishimira none no je sinza hano yava kuragira aha squadahamwe ngo ntago Yesu Kristo we oya nabye umwana wanje ara ntago ashaka gushaka birarangiye bivuyemo aha urabizi ko kuva kera ngewe kimwe mu bintu rwose numvaga bishimishije ni kijyanye n'urugo ingingo iyi ngingo sinzi ntago iyi ngingo ariko gira ngo bigira biterwa rero n'ukuntu nyine umuntu yakuze nakuze nibonera urukundo nakuze nora amapenzi rero wakuze wakuriye mu muryango ukundana ntabwo ntakubona bona whatever nibyo mu byukuri naribonaga naribonaga niyo mpamvu wabonaga ko n'ukuntu mpindira abantu uko mpindira abantu ukagira ngo ube n'ubwawe n'uyu munsi do kuba tukivuga ngo kanaka yaje tuzambara iki tuzambara iki turamufasha iki turitwara gute ibintu turaza kuza kubigenza dute turaza turifata gute tukabura amahoro tukabura amahoro rero nyine love is very beautiful ubwo ugeze mu rugo bwa mbere wabyumvise ute mbwira ntabwo ari kwa mutoni waraye muri hotel harya mwari mwiho wabuze ikinyarwanda hano bashobora muri hotel se kubunananiwe mu byukuri ntakubeshye narindushye narinaniwe pe kuko ikintu kitwa umubiri wanjye cyose cyari cyabyinnye kugera ku musatsi narindushye ku byo nashaka kubikubwira nta nubwo nabikubwira ngo ubyumve cyangwa ngo ubyemere wandabyumva narabanje gusa ndoga numva ukuntu umeze we yorundi numa fudu tangira gukubita ibisitoro igitotsi hirya iyo ngiyo uko ubukwe buravuna mu buryo utamenya ubyumva nyuma iyo birimo ntumenye ibyo urimo umeze nk'umuntu utazi yari nkanjye noneho ko nabyinnye ndakuzi mwana wanjye ni ukuvuga ubona ko akunda abageni bava kuri venue imbere navuye kuri venue inyuma njyewe ariko ku giti cyane ingabire twari aho musize DJ yaje no kurangira yaratashye njye n'urubyiruko rw'iwacu akaziki kuva kuri venue nyuma nimubwira nyuma ariko nyine wumve nyuma n'umuntu ushinzwe kuva no dekorasiyo yari yatashye none se karaka ntabwo we abaga turi uyu mwana ntashaka kunyisubirana oya icyo cyiza kanaka arabizi yuko iriya famiye iyo bigeze ku kubyina ari ukurambara iriya famiye ni umurambararo nta n'ikindi kindi urumva rero arimo aravuga ati ariko nawe famiye yari igihari nyine ari ati dore nyine ibintu ibyo tugiyemo ni ibi ngibi utazi kubyina avemo niko twabyinnye ariko ni murumva twari dufite no gutwikorera umunsi ukurikiye kandi byose bigomba gutegurwa kuko buravuna oya nicyo cyiza burya isi cyo gushaka muri famiye nziza nta kintu na kimwe ngabire nari ndimo ndategura kijyanye n'iki no gutwikurura oya nta na kimwe cyangwa n'ikijyanye ngo no mu rugo ngende umwana nta nubwo nzi n'ikintu na kimwe oya famiye nziza burya bari famiye nziza bose hari uwari ushinzwe ibi undashinzwe ntazi n'ibyo ari byo ngabire ndimo ndagirane umuntu wese nyine aba ari mu isi ye ubundi mpfa kuba warabisobanuye rega ni kuba warabisobanuye yuko waravuze uwuriwe njyewe biyemerana ibibara bw'abantu sinzi kubaho ntabyo cyangwa ukishushanya njyewe nanjye nagiye mu gutwikura nk'umushyitsi nyine ntabwo nari nzi igihugu cy'u Rwanda n'ikindi mbara na marene nyine turicara gutwikura birarangira ntabwo ndongera ndabyina ubona ko ndavuga ngo famiye nyine y'umukobwa we gasezera ye kagenda sinari nzi ko bagerageza no kwiba umuntu ngo bari bagerageje ngo kunyiba ni mujyana he ni naho njya ati uyu mugabo namutsindiye yewe nabwo turongera turabyina n'imikenyero niba ndakwinginze ubundi nushaka muri beri famiye ntiwishushanye uzabimenya ko ariyo yawe kabisa kandi kakwakira uko nguko iyo niyo yawe ariko si ndi kujya n'abavuga ngo abantu bapfa n'aba beri se kujya abantu babivuga babibaho
uziko uziko bibaho ariko wa mugani wawe hari kintu ntekereje wa mugani ushaka gusanga bino bintu bihera ku kwishushanyanya hafi hafi mbere y'igihe swati wewe wishushanyije cyangwa se bo barakwishushanyaho nyine nta gushaka kuba wowe nabo ntibashaka kuba bo izo dese wazazivamo ngawe ngaganira biragoye ngai izo dese ntabwo wazazivamo ubuzavukana bavukana nka kenze yabaze kwemeza njye kuri buri mwe ushyira akabara undi ugashyira buri buri wese ugomba kwiga ibyo ugomba gushushanya kare gusa ugomba mu ruho ubundi kuki umuntu yumva yaruha azaba ko arana bakunda ibintu byo kwirushya ariko haba butundu twinshi cyane muri byo ngibyo bya belle famille abamo ibintu byinshi cyane ariko nyine bamugana icyiza ni ukuba wowe kandi mukaganira mukiga nyine kubwizanya ukuri ikintu ereka nkubwire ikintu kimwe mwebwe mukundana abandi barajustinga mukuri kwimana abandi babari iruhande n'ibiki byose use ko ari ahantu ujya kubona ukabona nk'umuntu boherejeyo nk'umukozi wo kubafasha mu rugo ugasanga ngo yoherejwe ngo na ngo famiye yanjye yohereje umwe ngo na famiye yohereza undi gusa kugira ngo wajye wamenya amakuru what ngwiki eh okay ni ukuvuga ngo umwaraza undi na wabi noneho mwajya kuvuga wajya wagera kuri gahunda ukavuga utari ko ukajya kumva nka nk'umutante cyangwa nka mama warakubwiye ati nakubona imwe muzagufasha mu rugo ah urumva kuba uruhutse yego kwa kana kana Yesu Kristo batero dufite umuntu wagiye adufasha mu biki byose tukamuboheneje uwo muntu akenshi ubusanga mutazana mwishyura ariko bagomba gutanga iki news breaking iyo bahageze rero nabo barashwana Yesu Kristo akoze ngo mukeneye abantu babiri mure babiri n'ubundi kubwaye ese undi zo news babatanga zari zijyanye n'iki barwanye baburaye oya zari zijyanye zo kuvuga ngo baryamiriye umugore araryamira ntagabyuka karengagira ibintu akora urumva ziba ari nyizi zivuga ngo umugabo aragenda akamusiga soir akagaruka mu gitondo ziba ari nyizi zivuga ngo ntabwo amukubita cyangwa ntibatongana urumva c'est pas vrai kugira ngo bibamarire iki ntabazo uri imyenda y'imbere y'umugabo we arayimpa nyifure ese kira kintu cyumvute waye oya ni ibintu bibi cyane izo ni responsibility mwese agomba kuba afite ibyo ni ibintu tukagiye blaming ababyeyi kuri iki ngiki cyo blaming ni gutemera ku mwana wawe agera ku myaka mikuru adashobora kwifura imyenda y'imbere whoever umuhungu cyangwa umukobwa ibintu by'amagenda rose ntabwo ashobora kwisasira ntabwo ashobora kwitunganyiriza mu kabati ntashobora gukora start ibyo ni bibi rwose ni bibi cyane ntabwo biraba abakobwa gusa niyo n'abahungu niyo mpamvu ujya kubona ukuntu ubanye n'umuntu umuntu wese afite uburyo agera hygiene ye ariko gira isuku kamera n'ukuri mwese muravana okay hariho nk'abantu hariho ngiye nk'abashuti banjye nagize bagiye babyara urumva nyine imbaraga zo ntazo umugongo ntawo icyo gihe nyine bistepi n'uri umugabo nyine urumugabo we nta akuwijya guhamagara undi muntu ngo azengaze kubikora ni nk'uko nawe warwara nawe akabikora ibyo ngibyo birumvikana ariko niba uri muzima niba ugiye gukaraba akantu katamara umwanya uziko nta n'umuntu utagira ngo ku zuba yego sindi ko bayabikoze ni ibintu byoroshye none washyizeho n'inzara urabikora kanako udafite n'inzara bikamunanira ubusibyo n'urumva bishoboka nakantu gatoya nakaho mama mufite nagasabune cyangwa ariho n'abantu ariho n'abantu rero bazi kubika ahantu akazafurira rimwe nka samedi iriya ngingo irakomeye ariko wabishobora kuko gusa ari ahantu hizewe hatari buze kugira izindi gahunda ziteza mu gihugu ariko vrema ibintu by'abagabo muzanira abagore banyu ngo babafurire abagore muzanira abagabo banyu ngo babafurire noneho abahereza umugore n'ubwo n'undi bahereza abakozi babo ngo babafure aya ibyo ntabwo bibaho icyo cyo rabaze ko kibaho ngiye hari n'umuntu nakiriye aha ngaha arabimbwira ati ngiye burya barampereza nkafura nti ngo iki baramuha akagira gute ati ngo madamu kubera ko nyine ngo atagira umwanya akoresha iki se ngo isabune akoresha icyo kiri kuko ntajya njye mbasha kugisa porta ntabwo nigeze mbasha kumenya ngo ubyifata mutewe mwa baguhereza byose tu ibi byose na inside inside ibaze inside naho utanahakuye yewewe dokomereza bomereza pubere harimo na inside niba aribyo tugeza hari indi mukariko uraseka ikisi urona ndimo ndibaza ku mudamu ari inside yo hejuru niyo hazi ngaho ibaze uzi ko byibura napfa gutanga iyo hejuru byibura iyo hejuru nubwo nayo ni byibura nabyo oya nayo ntabwo irimo ubwo icyo gihe nyine ni bwa bunebwe bwakwije bwa sinzi ariko nayo ntiyakagombye kubirimo ariko byibura
ariko inside yo yibaze kuyangwe utange oya uhereza umuntu ngo avuge uti nta soni nanjye ufite hanyuma se naragiza yanure yanure mu ndike yanure aze guteraga pasi akuzingira guhereze nujya kwambara wambara ugende nta soni ufite ukongera ukambara nta nubwo ufite ukongera ukambara wow ni ubundi ya gahunda inside ugiye no kwijugunya wari ukuntu nyine bari inside nyine ni saka ugiye ubishobora aho mu dukikije baranyica ariko ugiye ubishobora urya gihe twika no kuri kw'Imana ubishoboye antuka ubishoboye kumuriro cyangwa se wenda ari ibintu ari inside mushobora gufura mukajya muhanaguza nk'utuntu two mw'imbere mu cyumbi wanyu ikaba gatambara yego ariko undi inside ibaze kwita irashya irashya kuko nokuri no babanya amafaranga kugura inside ntago ari amafaranga gukora gatambaro gahanagura cyangwa kabirite kabiriti saka kabiriti ngira ngo ni paki yayo ntwaye ufite ikibazo cy'ikibiriti azambwiye nyimugure ariho oya iya ibaze inside nduva imbabaje bakayihakana kangayifuye uri kw'Imana ubwo nitwatwenda twimbere nizera ko abantu bari kubara ubu ufite namakariso voilà ni gute ushobora gufata uze n'ubwo utinya yuko umuntu ashobora kuyambara akayigusubiza dore ngiye nibyo ndumvuga nibyo gusasa mu mashambre yacu ese byo byumva utevo wemera yuko hari umukiriya kugusasira pana wowe n'umutware wawe wemera ko hari umwe mwe babiri ukiriye kuza akabigukorera utarwa mutarwaye mwese se kuko nago mwarwarira rimwe nange ndiwe ndarwaye rimwe ndabikora mwarwawe ndi yabikora ubyumva gute ari buze kuhasasa akahazi akahacishamaga igikoropesho ikintu cy'igikoropesho ngiye ariko menye impamvu mbiburanira ariko akuntu nkunda ibyawe na koropasiyo ibyawe ukunda koropasiyo jamarizwe ukunda koropasiyo ukunda koropasiyo muri kira cyumba binzanira umunezero ntarabasha kubona ukuntu ngata nta muntu ushobora kubyumva yego ariko nabandi noneho nono bazabwirwa n'umunezero no kujya mu gikona akabiteka akabizana ukaba utabwaza koro akavuga ati koro ndayihera hehe akaba hunda uvuga uti ngewe ndi buge ngafura gashati ngatera akumva ranezerewe bimwe bita kuko ngira ngo dutanga urukundo mu byo butangaje tandukanye kiriyo cyumvute kiriya rero nubundi hatabaho exception zo kurwara nubundi ni shared responsibility ni kimwe nuko nubundi ntabwo ujya gusura abantu ngo usiga udashashe n'ibyo birashoboka birashoboka niba usura abantu usiga icyumba cyawe kame at least gisashe niba rero nunabyutse n'ahantu mushobora kumvikana kabarumate cyangwa bikabaruswara ariko nyine mukabyikorera muri bukora ni muri babiri habayeho kurwara hariho igihe ufite nka kana ka wizera cyane wo mu rugo cyangwa se wenda ababyeyi bacu ko bashaje ya migongo oya n'uwo mubwira sinzi uko babyifata uva uriya mugongo yo ariko ababyeyi wa mugandi yo bakuze yego ashobora kuba afite umuntu yizeye afite ibyo ashobora kubimufasha ariko ndi kwibaza twebwe abangana nkatwe ari muri generation oya ni ibintu nyine mugomba kuba musangiye shared responsibility ariko n'abandi bantu batajya bizera nk'abantu bavukana udashobora nko kumwizera cyangwa udashobora kwizera nk'umuntu muri belle famille nta mpamvu utamwizeye nta mpamvu yo kugira ngo ushikagure ku mutima wabyihorera ukabikora wahugutse kereka nyine warwaye ariko n'undi warwaye se erega byose sha turindwa n'imana yego ntakubeshye turindwa n'imana turindwa n'imana ijana ku ijana ushobora kwirinda muri icyo gihe cyose wagera ku kazi bikagashya wagera kuri eglise twemera kandi twubaha hamwe tuvuga ngo hari sacre yego bikanga wagera ku ishuri niba uri umunyeshuri bikanga waza ahangaha utazi gahunda umuntu yayimenye kare bikanga nyine turindwa n'Imana nibyo sunza Imana nyine wakabona ariko mama pasiteri hano oya turindwa n'Imana nibyo nibyo oya nibyo nuko the minimum nicyo kintu ubundi okay hariho abantu rwose ngewe nta religion nta kintu kimwe yimbwiye urabizi kanyumve wabyuka ukajya gusenga kwa mbere wabyo ukajya gusenga kwa gatatu ku cyumweru wakwirirwa uryamye ukararayo wumve ngo ibyo birakureba ijana ku ijana wowe na godi nimwe mufitanye rege icyo mugomba jya kunuka abantu barakaye ngo urumva ngo uriya muntu ngo yitandiye iyo yitandiye bikureba hino wafashe igitambaro wo kambara hari uwakubujije ngo
uriya muntu ngo ntabwo ngo afite ngo imisatsi ngo abayambaye kijipo n'ukuri wambaye pano ushaka wambaye deshi ibyo birakureba n'uburenganzira bwawe ariko wowe na godi kuko hariho nabantu babikora ukavuga uriya muntu umva ari ni umuntu nyine w'Imana shawaji nyuma ya koridoro inyuma ya marido ukavuga uti yo urutwa nanjye wikubiteramo dishaya cyane dishaya nta kintu kimwe intwaye uko mina godi nta shida dufitanye ariko wowe ni wowe muntu wavuza abandi ni wowe ufite ishyari ni wowe ufite ishyari ni wowe ushaka ni wowe uterura akantu uswe umuntu uterura akantu agakaterura nka karuja rero na karuja ushaka kuhereza ko wakabuze hashize nk'icyumwe ugiye kugakenera umuntu yarakibye akoze sha kandi wowe ngiye wese ngundi umukobwa wiba ngeba numva oya muntu wese wiba oya umuntu wiba wese ni bibi ako none byose ku kintu kitwa igitsina gore ugira izo mbaragute ariko ubura akantu agafata ukabika ubu bimeze gute mu bwonko bwawe bana bako gakwiye tundi bakwereke ubwo uzi ko ari ahantu ushobora kujya ukavuga uti aha hantu nyine ngiye uku ngo kunambaye ibintu byose mfite bise modoka ndayibrotse ndinjiye uku nyine ku buryo nta n'ikintu ndi bwibagirwe urumva nji wanyu bwagirwa telefone yego uhamagara yime nkamubwira nti ndebera roze ko telefone yawe byanjye byasigaye byasigaye kuko nizeye ko nta kibazo urumva arahandi arusha kuvuga ati wazanye telefone ze wayizanye kandi aba bantu kandi ari mu rugo rw'abantu ari hahandi uvuga ngo ni ba bantu nyine duhora tubona imbere niyo mpamvu nyine kwisoga kumana relationship yawe n'Imana ibiri personal nta kintu kikinkanga aje gusanga byose ari hahandi kubera ukuntu ufitanye umubano uhambaye na Kristo amena mwana wacu cyo ndakishimiye cyane wagira ngo ndagira ngo abasiramu bataza kumva yuko basigaye inyuma oya ufitanye umubano n'Imana yawe umubano wawe n'Imana yawe mukavuga muti ukavuga uti nta muntu nifuza ikintu kibi nta muntu ngiriye nabi nta muntu the bare minimum kubana gusa kubana ibintu biri simple bitagusaba ibintu by'ibi bana bakanaka Okay. Kizo cyacu nuko tuziranye abantu benshi. Nicyo kibazo gikomeye cyane. Okay. Urundi nicyo kibazo. Katuzikomeze nyuma y'akazi. Ivo. Bari wakoze. Wakoze cyane ariko mbere ko ngusezerera akamubaze gutubaza nkatunga itwamatsiko. Njyewe ngabire? Wowe nyine ngabire. Yego bavu. Ngiye kuri hot seat. Kambe nyo kuri what? Birakomeye? Nacyo nakimwe gikomeye. Nakirimo. Ariko kubanza kunkopeza basibye. Wowe nakirimo. Numbaza nk'umugani ndahita ngwa hasi umbaje nk'imibare nahita ndeba hejuru shimi nta kintu nyibuka abazi ko azikuza ubwenge bwinshi kuki wumva icyo kintu wagitinya ubwenge se buriya ewe reka sinza hano w'ubuvana ushobora kuba unyemera ivo ndakwiyemera ni ryari wigeze kwicuza ko waramenyekanye ko naramenyekanye aha buriya se naramenyekanye we umva rero nkubwire kanereka iyo bota hano ikirahuri nk'imini nahita nyishyura ni plastike oya ni dogo ntabwo reza ashobora kugura plastike ntabwo wararugenda oke umva nkubwire ubuze reka ikintu kimwe nabashije kudiferensiya ku myaka yanjye mitoya ntakubeshye nakubeshye ubuzima bwanjye bwite n'ubuzima bwanjye bw'akazi n'ubuzima buri butandukanye rero ibyo ni oke urumva natangiye gukora ndi mutoya nefite imyaka cumi n'ingahe rero guhita ushyuha hariya hejuru ni ibintu byumvikana byoroshye kandi bigaragara nyuma y'umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri nahise mbona yuko ubuzima bwanjye n'ubuzima abantu babona n'ubuzima abantu bifuza kubona ni ibintu bibiri bihabanye kandi ntabwo nzabasha kubibaho yego ikizashoboka nuko ninzajya nsohoka mu rugo ngeze kuri gate usibye nyine mwebwe twasangiraga ubuzima bwanjye bundi bw'imbere ariko nk'umuntu undeba umuntu duhurira mu muhanda ntabwo ashobora kumenya swate niba mfite ideni rya banki niba ubungubu wenda niba nashwanye n'umugabo niba umugabo wanjye ahantu akora niba that's his life that's him kandi okay yabyemera atabyemera ubuzima bwinshi bw'umuntu usigaye tubona ku mbuga nkoranyambaga niba rero niba njyewe
njewe ikintu ushizwe n'undi kureba ku mboga nkoranyambaga zanjye ni njewe ngabire njewe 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 rero kuvuga ngo ntago ngo watweretse ngo buse ngo ko mwasohotse ngo ko mwagize ngo akava cancer nutwereke nuko ndaza kubibereka ni numva bishaka nimbishaka ndabibereka ariko akusuka mwana abantu bakritika nibyo nibyo n'ubukwe n'amafoto n'amafoto ngo ntago ngo nzatwereka ngo ama video akusuka cyane n'uko ukinyi bugarabaye bakivuze abantu bose ngo kubera iki ngo buse ngo amafoto ngo arihe ufite yarajya gupostinga amafoto yange ukarase nka meza abiri dukoze ubukwe cyangwa ku kwezi kumwe kuri ya civile niyo napostinzemo mu gihe cyabyo ariko nanone nta pressure nige nyine ngubyutse ndavuga nti ndashaka kubikora rero ntaremwe nigeze nicuza kukumenyekana kuko nyine ibintu bizwi nibyo ngiye nshaka ko bimenyekana ibyo kuko urebye kandi nawe urabizi we turaziranye urabizi ko ibintu byinshi byibera hari igihe birahangaha aha ibindi rero by'imbere ibyo nyine mushobora kubona nibyo nyine mbereka ibyo mwebwe mushaka kubona ibyo roza ziwe ni byinshi nibyo mushobora kubona nibyo nyine mushobora kubereka rero ntanari mwe nshobora kubyicuza kuko hano ubwo nyine n'undi ni considera kanye ubavona muntu ukuze ako usukurikije ukuntu mba ngenda n'ukuntu mba mvuga ubona nsa nk'umuntu abantu bazi ako kira kintu n'ikintu kintu cya mbere cyiza cyane ufite kumenya gutandukanya ibyo bintu bibiri namenyekanye ariko bijya guhita bihindura njyewe wa Burundi Burundi ujya ku isoko ugahaha nta probleme ukajya nyabugogo hari ugacirikana hariho n'igihe ndasanga aye ndagasanga bakase nk'ipapayi ngo nukuri ngo mama ngo uvuke uni ryoshye ntizana numve njyewe ntago gute ntago abantu baba barimo guhamagara impande n'impande be baraguhamagara bagukoraho hariho n'umuntu uza kugukoraho gusa karebe nyine koko kari wowe kuri umuntu uhume hariho umuntu uza kugira ndashonje wangaburiye nyine nyine nibyo ngibyo ariko nta atuka nta gikuba kiba cyacitse nta kintu gikomeye kiba cyabaye abari umuntu nawe ariko nyine ibaze kureba umuntu ku kintu warangiza ukamubona mu buzima busanzwe ushobora kuba excited ahubwo ubyo ngiye nkure seva ni bwo bushobora gutuma nyine mbundi cyangwa se none sero uragira ngo nge mu isoko nambaye gutya ntabwo bishoboka ntabwo ndi bujye kwa mutangana nambaye inkweto zireshya gutya ari amasikare nge ngenda nyamanuka burya ngira n'umuntu wanjye nge nta bintu byo kuvuga ngo ibiki n'ibiki ntabwo ndi bujye mu soko ahana hariho hose nubwo byaba hano mu mujyi mu alimentation ntabwo ndi nyine ariko amambira umuntu ari buze kwirukanka nk'abandi bantu bose basanzwe mu buzima busanzwe ndi umuntu usanzwe ninjya mu gikari hano ngiye gushakamo dupataro ndinjiramo nyine kandi niba ari igihe cyo kwigera muri ampa mwanya twubahane kuko nanjye nagize nti ubahaye wabwo rero mbese we wamenye ukuntu umuntu agomba gutandukanya umuntu wese njyewe ntabwo ibyo kuvuga urumva ngo umuntu n'umudanje ngo ntabwo nshobora guca hano kubera iki ndetse tuzahurira i Nyamirambo ndisha intoki ariko urabizi nawe njyewe ndabizi ariko buryoshye bworoshye nibyo byo kuvuga rero kuvuga ubuzima buryoshye bworoshye nshuti yanjye bikomeye urabizi ko n'ibintu by'ingufu burya sindebaho wawu mwabyumvise uziko hari umuntu uca kuri televiziyo inshuro imwe gusa ntiyongere gutega ntiyongere kuvugana ngo nabo yavuganaga nabo ntiyongere guhahira kwa mutangana ntiyongere guhahira kwa hande nande ntabwo turi kumwamamaza ariko haba imboga kandi za make uzindutse saa kumi n'imwe nta kintu wabura reka utazindutse rero harimo abantu icyo kintu mu by'ukuri nyine bataba bakigira nk'aho ari ikintu kiri aho none se n'ubundi none se ntiwumva gutyo turimo turavuga hariho n'abantu bo muri famiye n'ubundi baba kubona nyine nk'igitangaza surtout okay wenda njyewe nkatwe nyine uzi imaze kwimariya n'ubundi wowe mariya niyo famiye nayo iba ihari ariko nyine aronko umuntu umwe mutarabonanye nka mbere ukamubona bwa mbere nko muri mariage se mukiri yose ugabona nawe aba excited none se uzamusubizayo rwose uzanga kumuvugisha none se uzanga kujya mu bintu ngo nukubera ko ngo baciye kuri televiziyo ngo ibintu bikomeye abantu nibo bakomeza ibintu bitari ngombwa ni cyo kintu kigutera ubwoba kuri mariage yawe iyo utekereje mu myaka izaza ikintu se bakenera ubwoba ni iki ngira ngo ni ugusaza ariyo no thing is ko twavuga iki kintu muri mariage yanjye kiramutse kibayeho mana we kumva none cyacu ndashobora kwegereza ubwonko bwawe budashobora kubasha kwakira hariho nk'igihe hariho mibona nyine isi yabaye mudugudu hariho nk'igihe ushobora kwicara nka hano nkaba nabona akazi keza mu kindi gihugu kagatuma nyine ngenda ubona
umugabo ari settled hano ngo nange kandi wenda amafaranga turayakeneye ibintu byihuta ibintu byihuta ikintu cyonyine kinterwa nuko dushobora kugera kuri point kwa long distance relationship kandi nyine byantera ubwo bamubyukuri nta ndumuntu wa physical touch ndumuntu wa affection menshi urabizi nta atukabyamvuna byangora pe kubaho utabana pe byangora byangora naho ubundi ibindi singe mbitekereza hari abantu benshi batinya gutandukana ko singe mbitekereza singe negeza ko byabaho iyo option ntabwo iyo option ntabwo ibaho ntabwo ihari ya rero ikintu cyonyine ntinya ni cyo ngicyo kuvuga ngo bibaye ngombwa hariho igihe hariho nk'ibintu bafatira nk'icyemezo nk'ibyo byo vuga ngo ushobora kugenda gukora ushobora kubireka ariko hariho ibindi udashobora gufatira icyemezo nyine bikaba ngombwa yuko umwe aba hari undi adahari rero icyo kintu nubwo ngiye muri misiyo iminsi ibiri ntaha numva nasaze cyangwa se ukumva ngo ngiye ntabwo mara ngiye gukora mbona ramana yo mwijuru what is going on what gute susize iminsi ibiri yose ndabaho gute ndahumeka gute ntabwo bishoboka rero long distance nta nicyo kintu kintera ubwoba muri mariage simpamya ko no muri relationship nari kwishobora none ibaze muri mariage no thank you wapi pe ndaguhakaniye abo bantu babana n'abantu bafite abantu ba donc bimarié cyangwa bakundana aba mu bindi bihugu vraiment muri intwari icyo kingabire se nagishobora bambona bira bintu biteye ubwoba bikomeye kigero kirenze urugero nibyo none ukabona nk'amasaha rimwe na rimwe nta nubwo naba niburashye turahura amasaha amwe ntawo bamwe twakurizaye no kumva bari bakubwiye ngo nibwo bagitubyo na sarasinkubeshye ntabwo nkubeshye rwose rero nta icyo nicyo kintu kintera ubwoba ibindi nta ibindi byose ni probleme je habre wow nayahe mabanga hatatu akandara mabanga mari oya baba abuntu mena mabanga ngera mabanga nyina warama ubwo narayamize ajyanye n'iki oya yoga twese turuza kuza kuyumva uratubabara dusangira ega ntabwo utekereza yuko ashobora kuzagufasha kugira ngo donc azakubera nkaga navuga gute agakoni kakwa arya bavuga ngo iki aka ikintu kizaguherekeza mu rugo rwawe nyine uvuga uti ibi bintu nka bitatu numva nzabigendera ku buryo urugo rwanjye ruzagenda neza ibyo ngibyo banaheza nandi mabanga kwa rumwe nishije mabanga ndakubonye kwibaga rya mwana wanjye okay ibintu ntekereza ko bishobora gukora uyu munsi bikanakora no mu myaka ijana iri imbere byanze bikunze icyambere kiruta ibintu byose n'urukundo n'urukundo ntabwo ushobora mukiya twajyaga tuvuga ariko ntashobora kuvuga ntabwo mbona ntafite amagambo meza yo kuvuga mbona numva ukuntu binyanditse nko ku mutima ariko nyine nahita mbivanaho bigahita bijya nk'ahantu hose ku buryo bitari buze kuzakora ku buryo bitari buze kumva bisaba ibisobanuro hari cyangwa twajyaga tuvuga ngo iyo ntabwo urukundo ruri enough yego ntabwo urukundo ruhagije kugira ngo rusasteninge n'abantu bakundana cyangwa se urugo ariko naje gusanga urukundo ruri enough ahubwo ntabwo turusobanukiwe ntabwo dusobanukiwe urukundo ni iki kuko akenshi ndajya kuvuga nyine ngo usenga umuntu yagukunda ngo hagomba kuba harimo respect hagomba kuba harimo ngo kukubaha ngo hagomba kuba harimo ngo kuba ari kind n'ibiki byose ariko trust me umuntu ukunda ibyo bintu byose urabimuha ntabwo ari ibintu biza ari biza byigereka ku rukundo ngo kuko ngo uriya muntu ngo umukunda ngo umutwara na kindness ngo ntabwo umubwira nabi true ibyo bintu byose biri mu rukundo ahubwo twari twarafashe urukundo twararupakuriyemo ibindi rero nyine nyuma yo gusobanukirwa urukundo gakeya ntekereza ko nzi urukundo ruri enough kuri njyewe so icyambere ni urukundo rero icyambere ni urukundo ikindi ni uguhora mbishaka nyine guhora mbishaka guhora mbitegereje kutabirambirwa kuko uko turi abantu yego uko byagenda kose n'akenda urakambara ukagera ngo ukavuga utaka ngaka atukano kadashaje kadafite ikindi kibazo rero guhora mbishaka ngiye guhora mbifitiye inyota guhora mbikorera guhora ntabwo ari wa kwimuntu umwe yego ariko nanone ntabwo umuntu mukundana ntabwo akuvunisha twabivuze guhora mbikorera guhora mbishyiramo ka kantu nyine ka kandi wumva hari nk'akantu rero batubwiye maze kukwifata saa yine za manywa ugahita uhamagara umukunzi wawe uti ngo tuyakaririmbe erega reka nkubwire nkuri baza nk'icyo kintu kandi aba baratangafashe njyewe ntabwo akaririmbo gusa njyewe uyu munsi hariho nk'igihe njya akora nka saa munani reba ukuntu ari igihe saa munani haba hari nk'izuba ryinshi ni igihe rero
cyangwa se hari imbere yindi hatama ntabwo tukijya in between ko naho no umugabo wanjye aramagaye abiteshushuza ava umeze neza akazi kameze neza meze neza cyane ashaka kugira ko ngukunda ya yes rero ntabwo ari ntabwo ari ibintu biri one sided ni ibintu byacu twebwe babiri rero ni ibintu twanaganiriyeho guhora tubishaka gora tubishaka hari abantu bagira hari abantu bahora babashakira urukundo rwabo gusohoka muri restaurant niba ari byo bibakorera yes iryo banga ni muri komereho niba ari byo bakorera mu making sure ko byibura rimwe mu kwezi mwavuye mu rugo mwagiye gutembera bishobora kutoroha financially ariko si ngombwa ngo mujye muri Marriott exactly ni mujye ahantu mushoboye ariko muhore nyine mubishaka muhore niba mushaka kugenda mugende niba hariho abantu bagira nka nkiyo hariho nkije mba ntari buje nko kugazi rimwe na rimwe vuga nti musi ejo nta kazi mfite njye mfite akazi nka mu gitondo rero ndondoro bizi iyo nari gukora nshaka kubikorera hano ugasanga noneho tugize none na wa mwanya wo kugumana mu rugo doing nothing si ngombwa rwose ngo tubyuke dukorope twoze ibyombo tujye hariho nigiye rwose tudafite na kana kuri buze kubikora tukabyodaringa ariko turahari muri moment niba hariho nigiye rwose ashobora kujya mu cyumba rwose akareba agafilme ngiye nk'abadikorewe uturirimbo ariko ndabizi ko the presence ndimo ndamwumva ko ahari ntabwo yes rero guhora ubishaka icyambere n'urukundo ikindi ni uguhora ubishaka ikindi ni ukubisengera gusenga impamvu mbivugaho ni ukubera yuko tutarebye yenda n'inkuru zo sinzi ukuntu Korani ivuga ariko turebye n'inkuru zo muri Bible zire enough ko nyine amasengesho akora ibintu byose ikindi turabizi yuko nyine urugo n'umushinga w'Imana ubyangu byemeye Imana ikunda urugo nta nubwo nabikubwira njye najyaga mbivuga ntarabibamo Imana ikunda urugo pe kandi runa urabizi ukuntu Imana icyo ni ikintu guhereza imigisha ihora yisukiranye ukajya uherwa n'ibyo bintu biva bituka iki gihugu Imana inkundira iki aka kanya bigenze biti ntukamenye yuko nyine ariko naje gusanga ku bantu bakundana buryo abantu badakundana bafite ibindi bintu byatumye babana ntabwo bijya batabiboneye rero nyine gusenga nabyo ayo ni amabanga rwose ayo ngayo kuko ntabwo wavuga ibaza ari kubyutse nka mu gitondo ukaza ugafata nk'aka kantu kagatereka undi ukigendera ugarutse usanga karagiye ivumbi hano naha ngaho hose ubora rero nyine ugakorera shangazi uduhaye inama niba utaziduhaye hari ikintu ntakoze buri nukuri nta kintu udakoze umugabo waba amusobanura gute oh my god aye iki kibazo nkibarije iki uko mbizi neza ko hajya kuba ikintu cyitwa mana we ntabwo mfite amagambo namuvugamo ntabwo nkubeshye ntabwo mfite amagambo namuvugamo ntabwo navuga ngo aruta abagabo bose urumva kuko nawe iyo ubona eme ubona ruta abagabo bose iyo undi abona ruta abagabo bose ariko njyewe ibintu bitatu nasengeye umugabo arabifite no kubitopinga nta niki urabizi ntabwo nta bintu cumi njyewe nashakaga mutwe wanjye nta ibintu cumi nari kubikura hese ndetse ndabifite se ntabyo mfite nanjye sinzi n'ahantu ari no kubivana mbyandika urumva ariko ndibuka ko ari akarisitu ubu n'abafite njyewe burya nahoranye ibintu bitatu kuva kera ende turu koma njyewe nshobora kuba kuri buri munsi narongeragaho cyamara ndakwiye wowe ntabwo ari buri munsi we nyuma y'amasaha abiri umaze kureba agafilime kari romantike wowe utagahongeraho hari iki gihe hari wakumva buri gihe wahita wongera njyewe urabizi ibyo ntabyo nigeze ariko buriya byagenze bitubura kuki nta bintu nigeze ubundi buriya umwana ibireba umwana reka wite umwana wanjye reka ngufashe nkuzuriza kariste kuko wigira na nyirase ushobora gupfa gufata umwana we uriya mugabo rero mana yanjye ntabwo mfite ukuntu nabivuga mu magambo nyine ni imfura n'urukundo ni ibintu byose ariko nyine ibyo bintu bitatu ntabwo byigeze bihinduka ngira ngo hashize nk'imyaka nk'itatu ari byo bintu nyine mfite mbere yaho nta gahunda yo mbere yaho nyine byari dating nta gahunda yo kubana n'umuntu uwo ari wese nari twa datingaga nta gahunda yo kubana ngo abire nta musitiriyanga rero ubuzima
ibyo bintu bitatu ibyo bintu bitatu ngiyewe nasengeye narabibonye muri we kandi rwose uriya mugabo tubana ni family person kabisa ikindakaba ari umukozi nta ntabwo ni ngombwa ngo ugende ngo ugiye ngo ukora ahantu muri miliyoni 300 oya ese ibyo bikeya byo washaka kubyongeraho cyangwa uri comfortable nta kibazo gukorera ibihumbi 100 nta kibazo hari amafaranga wanze kubera yuko ngo ubona ngari makeya ngo kubera iki kandi ashobora gutopinga ibindi bindi kuba ari umukozi rero ibyo bintu bitatu byose arabifite umva hajye hiyongeraho no kuba yirabura hajye ho kuba humura hajye ho kuba agira blague hajye oh hajye ngo bagana tatu nakikano ko kuguha umunyenga karego kare akano simbuko kabura babari rumbwira uko nakano gashobora kubura mu buzima bwanjye umunyenga gute umunyenga kimwe mu bintu nzi njya kesha kandi wahanari wose nuko bitugu nuwa hano nuwo mugongo inyenga ndayirya mu byukuri kara kantu kumunye nyine byo nabugiraga tuntu twadushanye dushabikiyeho yego kara kadahari okay nazajya bonda nurira nko kuri balansori nka ryiminyenga ariko niba gahari se kuki ntakabyaza umusaruro mu buzima yego kuga kuri ndako karimo akura ko karimo nge nimo ndavugana nyine bya bindi bitatu nyine jewe ibintu imana yampaye biruta cyane cyane ibyo nasabye cyane cyane ariko cyane cyane ibyo nasabye wow ah ivo ubu hari abana barimo bavuga ngo ngo namba nawe wewe ntabya namba nanjye mu buri wese nawe imana izaguha wawe sibyo wawe ukunogeye ukunda nawe gukunda nawe gukunda ni kuri nawe ku buryo uzajya umuvuga umusobanura bikamunanira ariko abantu barabantu batinya kuvuga ko bakunda abantu babo sike ibyo bintu bibaho ayo nemaze kabiri nako izi cyo gitwe ari iki ndaye nakivuze kuva ku muntu mari ko wajya duvuga ukuntu ukunda yeme warashyushye we yagera nk'imbere y'abantu agufashe nk'ikiganza gahita kurekura wabo ego babo ndo ndo batije kubivuga ngo atabatwara ngo utaje uri kuvuga ngo umugabo wawe ngo aragukunda ngo umwana mwiza ngo nibiki nibiki ngo bazamutwara ngo se umuntu ashaka kugenda azugira ngo nubwo utamuvuga neza sibyo rata niyo wamubika hano muri imbere muri buji ugapfundikira nkashyiraho n'ibindi bintu byose indege yaguruka ariko ngo yabyuka indege iguruka ugashoberwa ukavuga uti ndagowe tinabitse amabanga y'ubusa ndize amabanga ese ndaye bari amabanga ariko ubundi ntibintu biragaragara uzarebe umuntu unezerewe n'umuntu utanezerewe urabibona biraboneka hawuze amacuka kundi twabantu bajyaga bivugisha ngo niko zubakwa sinzi ko ariko zicyubaka ko bisigaye biboneka biragaragara mu maso biraboneka ku muntu ameze byose biraboneka rwose urabibona bose byo byamutseko byashize byarangiye akoze ntabwo tutumenyera abantu batubaza kuko waramenyereye kugomba undi muntu ubona ajya kubomba ukavuga uti turashize ndashaka kugomba ukuntu ntege ikintu cyitwa ibazwa ibazwa ndaritinya ngendo ndaba bamise nkavuga nti cyokora muri intwari umuntu akaguhagara imbere akakubaza ibibazo kimwe biri bitatu byose ukamusubiza oya unesize utarabira icyunzwe wambaye n'agakweto karekare kandi n'amaguru ameze uko wanatambutse oya unemye mukuru wari nagiye muri mu marushanwa ya Miss Rwanda mu bahwe kabisa mu zubwenge ese uruzi ko nenzi ko nzajyayo oya iyo nkuru nta muntu akoze nyungu tutabizi bona rifite gahunda cyagihe bihese cyagiye dutangira gukora ngiye burya nari kujyayo nari mfite n'ibisabwa nari mfite ibisabwa nari zabujijwe n'iki inzozi zawe zapfuye zite uswampemukiye urumva twari kuba mfite inshuti mu minsi wari kuntu warasashaho byari gushoboka kuko twari twashyushye byari kunsaba ko mbikora natangira gutinya ibazwa nkabikora ibazwa nta kintu uri intwara urumva ariko ubwo natinya ibazwa imyaka yaragiye ntabwo banyemera ariko byararangiye wowe madamu eh harya oya ariko burya hari ama international beauty pageants abadamu bagira yipfa kuba gusiri muri rero reka kuzica ukura cyari muto oya sha nari nzi ko nzajya yo ndumva icyo kintu kimbabaje kubera ukuntu baba barampe mu kiyo oya biriya bintu ariko ndi kukureba mwarabatugariwe nari gutangira ko gutambuka nakwitana n'amaso n'umuntu tuziranye nari guhita ashwanyagurika nta nubwo nari no kurenga atansiyo nari no kujya kwiyamamaza muri kompetisiyo ikomeye yihese yari wakenze harya demirikenze yabaye misi nde demirikenze ni ndabaye misi na sidoriyane yari ikomeye koko hari harimo abana b'abatangaza ubwo nari nkirangiza rero wari mwi wowe ntabwo akuranyibuka ureka ubu ngubu rega ntabwo wajyayo umwana wanjye
nunajayo numbonere y'abadamu uzantumeho aho ngaho ntabwo nzacikanwa ibintu byo gupfana inzozi n'icyo cyose wayiteguye subu ari ngo namugabo udapfana imishinge none naguze ikibazo nagize nashaka nani kindi kintu nashakaga nashaka kakano bambara hano uzi kugeza ubu munsi nakora nari nambara bari wabaye kazano ngomba kukakwambika uzakanyandika se cyose utabimbwiye kare kano uzandikisha aho ngo ikize nzandicaka ibintu nandika aho byanjye n'ubumisi buretse ndubuze kubazi ungure turakwari cyo twa ungure naje niya kumarira areta kugura ngure mwana n'ubusazi kuko ngiye nta kindi kintu cyari kinshishikaje ngo gutambuka ngo wagiye imbere ngo abantu bakumenye ni byukuri nta kintu cyari bimbwiye ikintu cyari gifite ikintu kimbwiye impfo ndakwiyamye ndagusezereye wakoze cyane kubana natwe kari akantu ugenza akakugura kandi ko misi misi rwanda misi rwanda misi rwanda se ryari uzashyiraho umwaka cyane ko rero nta n'umwaka dufite si ngombwa umwaka ushyiraho nzimaje na pfa kwari arandi bantu muri gukompeta uzikoresha kuba ndi na misi w'uyu mwaka ubwo mwaka nawe hawe iyo wata uzandika uyu mwaka 2023 nta misi twagize sabwira jora akazadufasha tuzamubwira sibyo azaza akanyambike mu misi kugira ngo ndapfane inzozi gusa kugira ngo ntazara nazageza ushaka kukidufasha cyangwa nzageza igihe cyo kubiregreta bitagishobotse sibyo icyo gihe tuzagenda batumakiye kwambaraga kanzu keza kamwe kaba gataratse nyine Dani azadufotora wiyamye reka ariko ngende ndamusezereye n'akanono ngende azakanyambike nicare ku gitebe ubundi se zingi n'izindi cyane yange nayo twashyira aho arabuze n'uzani ndikiramo sibyo ubicare neza ariko ngira inzozi zanjye z'ibimpamo izibimpamo pe kandi uzabambitswe no mu minsi ubundi wari kugukurikira n'ubundi nicaye hano urumva yari 2016 wowe urumva yari 2015 naba namu n'ubwo ukije ko nzaho ndo wa 2023 cyo tuzamagara divine sinzo tuzahamagara uzatwemerera agomba kuba no mu minsi agomba kuba no mu judge yego umujudge nawe akaba ari aho ngaho tugahagarara evine ufite akazi tugahagarara ariko nkumva ndishimye oya evine na jolly barahari icyo gikorwa ndakigushinze iki gikorwa ngewe ndakigushinze kiganira aho abagishinzwe nabandi bari buze kuza kuba bahurisha muzanyimbike kare ya kare igihe umutwe mu mutwe nta kintu kingiye nta nubwo mpangayitse ngo ya corona ngo iri hano ndapfuye ndapfuye tuzandikisha n'igisheke ntazi cyari cyo company Erite izaba yateye inkunga icyo gikorwa tumene n'utuntu ako sindi nk'ibizaba ari tuzafata aka video gatoya ahubwo icyo gikorwa nta kizabera aha ariko nzana agapostinga ko ngako uzaga postinga ugashyikwira ku izi mpande zose ariko umuntu ntapfane inzozi njye iki kintu cyambabaza kuko njye ndumva nta rindi kintu kijyanye n'irushanwa ry'ubwiza wowe harya nta kintu ushaka kuba cyo ngo ngufashe oya wibeshyera eh harya njye burashaka kubije ntacyo nze ariko nzagufasha hari ikintu ndi gutekereza ushobora kuba warashakaga kandi hari igihe eme wasanga ibyo nta byazi kitarirusha ntabwo ari irushanwa ni ibyo muri filime uba wararebye ibyo byabaye n'ibyabanje n'ibyo by'umugore w'umwana mwiza wirirwa yiririra wirirwa rirakoze kandi ukunda biri biri bya nyabyo bitari ibintu byo kwibeye ikibazo cya eme maze ibintu byose nta kintu na kimwe ushobora kumubwira ngo akore ibintu byose aba yarabikoze kera wowe nzashaka ikintu nifuzaga kuba cyo ukitubwire nk'uko nanjye mvuze ikintu ibaze kuri iki kintu gihe kintunguye akusubuka kitambwiye iyo ngiye iyo gahunda yawe wari ufite y'ibintu byawe no kuba mise umva ikibazo nagize ni kimwe nari njyaga ama press conference noneho none nkabona ahubwo hashobora kuba n'ibitekerezo byagutse nkabona sinzabona n'umwanya wo kujya mu bwiza kandi mu bwiza urumva abantu bahamaraga ngira ngo ukwezi kera gihe abantu bahamagara ngo ukwezi ra cyangwa nkumva nzabona nataye akazi kandi nakugakeneye kandi utari sûr ko buriya bwiza uzabutaha uzabuta buriya bwiza nifite covid ngabire ikintu ushaka ni ukwambara akantu uwo bari kungira uwo ari wese ariko nagombaga kugatahana kariya kantu ariko hari igihe ntari kugatahana niba nkavuga nawe kugira ngo ngatahane harya ntibakambika uwahageze wese nyuma batangiye kujya bakambika uwahageze wese ariko ku ngoma yawe siko byari biri ku ngoma yanjye siko byari biri nari kuba ngo no gutaha ntafite akantu kandi ariko kantu kanjyanye komeza usa kandi ubundi bimaze kunyemerera ko muzamfasha mukabya inzozi Yvonne ngenda bimwemereye iyo tibu twavuze aho haruguru
iribuze kuza kuzadufasha wihangano yihamagare iyo team ngewe rwose mumbabarire wihangano yihamagare kandi babyumve babyumve tuzadufite wenda nabareba nkabangahe tuzahamagara abantu bawo byase mara ko mumbashye kugira ngo nyine byumvikane ako banzu zanje muzazikara kandi ro ndakomeje nukuri muranse kagenda komeje ivone ubuyanabira aywe sha madiga se urabizi kubyo ngibyo byo byaranze okay ivo wakoze cyane imana iguhe umugisha wakoze ku mwanya wa uduhaye wari umwanya mwiza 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 watubereshangazi twanasetse twaruhutse kandi twanize ibyo bintu byose twari tubikeneye muri aka kanya ni ingenzi muri ubu buzima imana iguhe umugisha nawe sharoze wanje amen imana iguhe umugisha amen ndawakiriye namwe mwese twari kumwe rero mukomeze kugira ibihe byiza kandi iki kiganiro twizere ko cyabaryohewe kuko twebwe twaryohewe aho twavuze ibinyarwanda mutumva mutwihanganire tuziranye guhera kera amaslenge yacu nibyo hari abandi bantu baza bakabyumva hari abandi bantu babyumva nkuko ngo tuba turimo kubivuga it's fair gutyo mwakoze cyane kubana natwe bye